batangira kwakira abantu inzoka nizenguruka kuri buri muntu ivuga ikibazo cye imubwira wowe bimeze gutya baraguha umuntu uyu n'uyu ngewe ngezeho rero irangije ravuga ngo mwuzukuru ngo we nta muti wawe dufite ngo haguruka ugende inzoka iranyirukana oh yes nibyo inzoka irakwirukana byo byanyabyo inzoka irambwira ngo mwuzukuru ngo we ngo nta muti wawe dufite ngo haguruka ugende uve hano oh yes ni igitwe kiba kigenda kuri buri muntu ni igitwe akarizo kacyo kabakanana tari kanana n'uburu rutoki tumbe koko noneho inyirukanye nta hambabaye nta hambabaye ndavuga intu buse kw'inzoka inyimye umuti ndabigenza gute ndagenda nkomeza nkajya ngenda makarabu nkajya Serena ya Kampala nkajya Roko Garden nakabari kajyamo indaya z'inyarwanda y'Uganda cyane none nza kubaza indi ndana bonaga ibona bakiriya buri munsi kuri Lake Victoria yego turagenda twagezeyo nka saa munani z'ijoro dutegereza ko saa cyenda zigera nibwo twari kumanuka muri Lake Victoria nyine guhura na shitani saa cyenda z'ijoro ariko twaragiye dukodeshaga hoteli hafi aho ngaho kubera hari umuti twari gukoresha wo kwinukiriza byasabaga gucana imbabura yego dukodeshaga hoteli dusigaye imyenda tumanuka kutuvuye kuri aho hoteli no kwambukanya umuhanda tugera kuri Lake twambaye ubusa n'amagi mu ntoki hano no gushyira twashyiragamo amagi atatu muri iki kiganza no muri iki ngiki amagi atatu amagi y'iki y'amanyarwanda y'inkoko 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 ako se habaga y'amanyarwanda ubwo habaga ubwo yabaga ari ayamagande sinzi ukuntu bayavuga nabyibaje ubwo naye amagande kuko niho wabaga hanyuma rero birangije no mugabo yasigaranye agakabutura k'imbere twe twambaye ubusaburi buri nge no mukobwa oh yes turagenda tugeze mu gahanda ke mu muhanda werekeza iwanje bona rakomeje umuhanda ujya kuri Serena Hotel y'i Nairobi noneho utaragira ahantu winjira kuri Serena hari hari umuhanda bari gukora uri mu ishyamba baramenyemo ama gravier na twatubuye duto yatunda yego turagenda muri iryo shyamba tugezemo hagati araparika kandi muri Kenya abagabo bose bafite amafaranga bagendana pistole yakada bose abakire bose bo muri Kenya bayifite turagenda rangije araparika arambwira ati rero akazi kanjye nako kwica indaya uyu munsi niwe wukurikiye ayo data we yebaba we ndavuga intu uyu munsi ninge ukurikiyeho ndareba ndavuga nubundi yego nenda gupfa ndwaye sida ariko noneho abana banjye rangije ndamubwira intu rero mbere yo kunyica reka manze nsenge nsenga se nari nzi byo gusenga ibyo ariko arangije arambwira ati manze uveyo hano kwanza arankurubana andyamisha muri ya mabuye ubwo nyine akora gahunda mu muhanda amabuye anjombagura mu mugongo arangiye hari arimo ubuye buto buke yewe ngo ngaho itegura arangije ngo ngaho itegure rero ngo ubungiye kukwita yego saa cyenda rero nari gusinyana na amasezerano na shitani ngo kugira ngo oya we yambwiye ngo ndasinyana na amasezerano n'umubyeyi Bikira Mariya hanyuma saa cyenda zigeze urumva twaraye tunywa inzoga tunywa igikamba saa cyenda zigeze azana gashusho ka Bikira Mariya azana n'ishapure arambwira ati rero dore niyi kaye ngiyi ugiye kwandika usinyire yuko amafaranga yose uzajya ubona guhera uyu munsi uzajya uyasangira n'umubyeyi Bikira Mariya nuko ndagenda njya ku kibuga cy'indege i Nairobi nurira indege njya hehe njya mu Buhinde nsanga yaje kuntegerereza ku kibuga cy'indege cya New Delhi ngezeyo nsanga yari yaranshakiye abakiriya kuko namaze nk'ukwezi kose nkorana n'abakiriya yaranshakiye ntarajya gutega ubwo rero nuko byagenze ntangira uburaya mutangirira mu Buhinde mubwo muri Afurika ndangizanyije nayo urumva ngeze mu rundi rwego zaburi nshya Yes bakunze bazamo n'icyo twongeye kubasuza mu izina rya Yesu turefuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe kandi uko kwiza kw'Imana gukomeze kuba kuri mwebwe icyo data twese ashaka kandi ashima ari cyo kiba ku mitima y'abamukunda bose kandi bakamukurikira imbere yanyu rero muri kumwe no mubyeyi ugiye kutwibwira hanyuma tuze kumwe umwanya tuganiriza ijambo ry'Imana duhe kubuhamya ariko kandi nanone nanjye nitwa Plaisir Ntaganzwa ndi inyuma ya kamera tugiye kuganira kugira ngo twumve icyo Imana dushaka binyuze mu buhamya bw'uyu mubyeyi reka tumwakire mu izina rya Yesu muraho neza muraho neza ndabasuhuje mu izina rya Yesu amen amen mumeze mute turaho turashima Imana yego Imana ishimwe cyane ndagira ngo rero mutwibwire
nitwa Nyirigira Marceline. Nkaba ndi mu FML. Yego. Nkaba ntuye mu karere ka Kayonza. Umurenge wa Gahini. Yego. Nkaba mfite abana babiri b'abahungu. Nkaba ndi umwe mu Yesu yagiriye neza rero. Imana ishimwe cyane. Yego. Urumva ko rero umukozi w'Imana ndi umuvuga butumwa. Imana ishimwe. Yego. Usengera muri torero? Toro ryanje ni inkuru nziza. Inkuru nziza. Buriya ni Gahini haba inkuru nziza. Yego hari paruwasi. Mbega ibintu byiza. Umuntu akure byagira ngo urumwadeperi. Aya buriya nuko nahamagawe Imana impamagara yambwiye uko ngomba kwitwara rero ntago nakwivanga n'abiki gihe. Yego rwose kumvira Imana nibyo byiza. Hanyuma reka rero dusangiye dusenga Imana. Twumva iki Imana ivugana natwe turatangira n'isengesho ariko mbere yuko usenga nifuza kukubaza izina bakunda kukwita kugira ngo tuza gukoresha. Abantu bamwe na bamwe banzi ku kazina kitwa Fifi. Fifi. Ariko iryo zina ubu ngubu ntago ndishaka nubwo twarikoresha ariko ni izina nakoreshaga nkiri muri mu byo tugiye kugaruka. Yes. Reka dusenga Mana Data twese turi mu ijuru ngushimiye cyane umugambi mwiza ufite ku mwana w'umuntu ngushimiye ko Imana itabeshya. Uri Imana isoza icyo yavuze ngushimiye cyane kuko umugambi wawe kuva kera kwari ukuzabana n'umwana w'umuntu nayo mpamvu utwihanganira udashaka ko ari umuntu n'umwe warimbuka ibyo byagute gutanga umwana ukunda cyane Yesu Kristo kugira ngo twe abari gupfa urupfu rubi tubone ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu hanyuma abizera twese twizera neza ko ubugingo bwacu burishanwe n'ubwa Kristo mu mana nyemera rero mu izina rya Yesu Kristo hari benshi bakiri mu batabwibyaha ngwino bane natwe kugira ngo ibyo tuza kuvuga bibakure muri ubwo buretwa hanyuma bibegereza Imana iki Imana ishaka ko kibabaho aba ari kimana ikora binyuze mu magambo meza uri buze kutunyuzamo mbisenze gutyo kandi nize kugiye kubikora mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Fifi karame uraho ndaho ndashima Imana. Umuntu akwitegereje ashobora kwibwira yuko ukiri muto cyane ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 34. Nine. Yewe niyo nturi muto nturi na mukuru niyo rwose iri hagati na hagati ntuzi ko Bibiliya ivuga yuko ngo imyaka ngo yo gukenyuka ngo ari imyaka 70. 70. Yehenga Imana ngo yagenye imyaka 70 ngo niyo umuntu akwiriye gusarizaho. Reka iyo tuzayirenza. Rero ubwo urumva yuko uri hagati na hagati neza. Nenda kuva mu rubyiruko. Yego. Hanyuma najya ngo ngwikaze rero tuganirise. Kandi ndumva nizeye neza ko Imana iri buze kuvugana natwe binyuze muri wowe. Yego. Ugiye kutuganiriza ubuhamya bwawe ntabwo nzahantu buhera ariko biba byiza wabuhera ahantu Satani yatangiye gukorana nawe cyangwa kugukoresha. Rero abakunzi ba Zaburi nshya mwese ndabasuhuje. Ari abari hano mu Rwanda bari ku migabane itandukanye mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Kandi ndishimye cyane ko nageze kuri Zaburi nshya ni igihe kinini cyari gishize mbitekereza. Yego. Kubera yuko ngiye ubutumwa mfite muri iyi minsi ndikubwira abantu ko bagomba kuva mu byaha. Kandi rero nari mfite amatsiko yo kuza hano kubera ko Zaburi nkikurikirwa n'abantu benshi. Rero ndavuga ndamutse nje hano ntabwo nabura umunyago w'abantu bihana kubera yuko abantu bakurikira Zaburi nshya ni benshi. Rero nishimye cyane kuba nageze hano hapfuye ingabo nyinshi cyane kugira ngo ngere hano. Yego. Satani ntabwo ababyishimiye rero ko tuvuga Imana kuko ngo cyamuzanye no kwica no kwiba no kurimbura. Yego. Ariko rero kuri raporo y'uyu munsi harajyaho zero. Rero nongeye gushima Imana ngejeje hano nongera kubwira abantu bakurikiye Zaburi nshya ko hari aho Imana yakura umuntu hari naho yamugeza. Yego. Ubuhamya bwanjye n'ahantu Imana yankuye. Imana yankuye ahantu hakomeye cyane. Hatariho imbaraga z'Imana cyangwa se hataba imbaraga z'Imana ubu mba narapfuye mba naribagiranye. Ariko Imana kubera ko yari yaranditse ko iyi saha kuri uyu munota nzaba ndi imbere y'abantu benshi cyane mbabwira ineza y'Imana niyo mpamvu yandinze irandengera kugezana n'iyi saha. Rero ndumwe Imana agire neza inkizi indwara zikomeye cyane inkura mu buzima benshi kubuvamo ntago byoroshye. Ariko Imana irareba iravuga ati mwana wanjye ugomba kubaho. Amena. Rero byari 2012 nibwo ubuzima bwancanze njya gushaka akazi ko mu kabari. Ngeze muri ako kazi rero mpahurirayo n'umugabo.
mureyo n'umugabo akajyaza nkabona n'umukiriya nkamwakira nkuko nakira abandi bose ariko yarafite gahunda ye amfatanya na bya bibazo mpuye nawe mfite n'ubukene byose tujya mu rukundo ariko kujya mu rukundo nge ntarwo nari mfite ubishakiraga imibereho ihangane nkubaze ubuzima bubi wanyuze mu bwatewe n'iki ubuzima bubi nanyuzemo nari maze gutandukana n'umugabo nari narashatse eh wari warashatse mbere nari narashatse ariko nishyingiye ariko rutarakizwa oya nari narakijijwe ariko atari neza ntago arukije kubera ko narabivangavangaga kubivanga n'ukunywa inzoga nibyo nakoraga ntago arukivanga ngo najyaga muri ibyo byahatuye kugarukaho hanyuma wende utararengaho ngaho ujya gushakana n'umugabo mwashakanye binyuze mu mategeko n'ubukwe buraba cyangwa ni kwa kuno umuntu agenda bisanzwe oya ni umuntu wamfasha arangyana nkira umugabo ntazi yego ninjiye ahantu mu gipangu bo bari barabivuganye barambonye ahantu ninjiramo baramfungirana ah wabuhamya bwawe waruciyemo kabiri banze utubwire neza ukuntu washatse kuno ubuhamya bwangiye rero ni burebure ni burebure buduye nacyo no guturuka igahini ntacyo Yesu umubyeza arawandika yego nyine nakoraga ahantu nkora ahantu nakiraga abantu nkora kuri resebusiyo hanyuma hakajya haza abakiriya baje kugura ibintu basohoka bagenda haza rero abagabo babiri ariko umwe uwo nibukaga icyo gihe nuwo wundi ntago ari uwo twabanye noneho ngo twabanye we yaraje arambona ahita yongera aragenda ntago yigeze anyigiraho inshuti yego wa wundi yatumye niyo yigizeho inshuti akageza buri munsi akansigira amafaranga ngo nurangize akazi umwe fanta ariko yabikoreraga kugira ngo icyo azambwira cyose nzamufate nkaho ari inshuti ye nzakemera rero igihe kimwe araza mu kabuga ka Nyarutarama hari haje imodoka yitwaga limousine arambwira ngo hari imodoka yaje ngo irusha agaciro indege ngo tuzagende nge kuyikwereka kubera ko naramufashe nk'inshuti yanjye ndabubwira tuzagende nta kibazo ubwo rero umunsi wo kugenda turagenda tugeze hari ahahoze Tigo Nyarutarama arambwira ngo tumanuke hepfo gato ngo tujye guca ku nshuti ye tujyane mu kabuga kuyireba niho bayiparikaga turagenda rero tugezeyo mbona kinguye igipangu turinjiye akinguye no kuri salo turinjiye ndangije numva aravuze ngo manudi ngo ngwinurebe umushyitsi wawe mushyitsi wese gute ngiye kubona mbona mu cyumba asotsemo umuntu w'umugabo nta nubwo muzi ni nabwo bwa mbere mubonye ubwo ndicara ngo none se baguye iki ndabwira ndi kwihuta nari gukora ijoro icyo gihe ndi kwihuta ndajya ku kazi kandi hari saa cyenda ngo nese ngo wagera hano bwa mbere ngo ntunywe na fanta ngo se unywe fanta ndavuga ni orange ariko ndayinywa vuba dute tugenda aragenda kwa kundi ndi kuganira n'uriya mugabo dusanze mu rugo ari we twaje kubana ambaza ngo amakuru ngo witwa nde ariko araza amazina yanjye ngiye ntago nari mbizi yari yaramperereje arasohoka afunga ku muryango no ku gipangu hageze arafunga ntegereza ko umuntu agiye kuzana fantaza ndaheba kumbi babivuganye bigera saa kumi n'ebyiri saa moya saa mbiri bigeze nka saa tatu ndavuga rero ngiye ngiye gusimbuka igipangu arangije aravuga ngo njyewe ngo urabona ngo njye nabaye umusirikare ngo ntago ngo mbashaka kwerekana imico mibi ngo babonye usimbuka igipangu ni ibibazo nditonda ngo araje araje bigeze nijoro atangira kujya nkoraho turarwana turarwana umunsi wa mbere umunsi wa kabiri na telefone nari nje nyisize nsize nteretse amashaza y'urunyogwe kumbabura nzi ngo ngiye kureba imodoka mpitenze hashize iminsi itatu tubaraga tunshizemo ndemera nyine akora ibyo akora ndaje ndamubwira nti rero nubwo ukoze ibi ngibi ariko n'ubundi nditahira arangije arambwira ngo rero ngo naguteye inda ngo nugaruka umbwira ko naguteye inda ntago nzabyemera ngo guma hano ube umugore wanjye ariko ubwo muri iyo minsi itatu yashize turwana nyine duhangana yanyuzagamo akazana impapuro akambwira ngo dore iyi nzu ni iyanjye ndangije ambwiye ngo wigenda ndavuga si ubu nakwanga umugabo mwiza gutya yari mwiza kandi noneho udakodesha mu mujyi wa Kigali ubundi ninsanga nteye indi iwacu bazanyica nuko nabanye nawe mbana nawe ntamuzi hanyuma turabana umwaka wa mbere umwaka ntago wageze kuko narahageze hari mu kwa cumi n'abiri mu kwa mbere ndatwita nabyaye ari mu kwa cyenda maze icyumweru mbyaye rero nibwo yatangiye kujya nkubita yego tugapfa ngo abakozi batetse ibiryo byinshi cyangwa tukaba twapfa kamambiri mbaho mu buzima bwo gukubitwa buri weekend kwa gatanu kwa gatandatu nabaga nzi ko ndi bukubitwe
hanyuma uyu munsi nkahukanira iwacu twari tugituye ku muyumbu ejo nkahukanira iwabo Kakiru kandi noneho iyo nahukanaga mu gitondo satanu yabaga hageze aje gucyura niba ari iwacu akaza azanye ikaziye ya Primusi papa rero yabona Primusi ngo asubirayo ngo yihanye ntazongera bakanshushubikana nkasubirayo nanone indi weekend akongera kankubita rero njya gutandukana nawe turabana tugeza mu myaka hafi 5 njya gutandukana nawe yarantemaguye ayiwe yaratashye ariko ubwo wenda nuko nihuse cyane hagataho igihe cyaje kugera narabyaye akajya twicisha inzara no mushahara wose akawunywera defo yari ukunywa inzoga gusa no kunkubita nta kindi kibazo cyarafite akanywera umushahara wose inzara ikatwica ndangije mwigira imitwe yego ndavuga rero ndumva nshaka kugira icyo nkora kandi ntahandi nzakura amafaranga ndavuga umunsi tuzaba twishimye yampaye amafaranga yo guhaha nzayafata mvuge ko nayataye nyahisha ahantu nk'ukwezi kugira ngo mbone igishoro kuko ntiyemeraga ko ngira icyo nkora yego hanyuma umunsi umwe rero twanezerewe amereza 100,000 ngo ninge guhaha Tabe 100,000 ndabifata mbijyana iwacu mama yari akiriho. Mbijyana iwacu mbwira mama, rero mama mbikira amafaranga ni hashiri nk'ukwezi uzahe musaza wange yanzaniye ayanzanire byitwe yuko umuyangurije kugira ngo ngire icyo nkora. Niko nabigenje njya guhaha ndangije ndaza ndamubwira ngo banci kuja gashakoshi barayatwara. Icyo gihe narakubiswe mara nk'ibyumweru bibiri nkubitwa buri munsi. Ngo ntago nkubitaga ngo mbabaze cyane. Yarankubitaga neja kongera hashiri ibyumweru bibiri ndi ku nkone. Ariko nanga kumubwira ko afite yego hashize nk'ukwezi rero mama arongera ashyiraho ibindi 100,000 musaza wange yazanye ari 200 yego nuko natangiye ncuruza imyenda acaguha najyaga kurangura haranya bugogo saa 10 nabaga nahageze nta muri caguha nta muntu wantangaga umwenda wa mbere n'abasore iyo bawuzamuragamo narasimbukaga ntumenye yuko ndi umugore ncururiza imyenda ku gasoko ka Nyarutarama mbona amafaranga ugasanga nk'umwenda waranguye 1,000 ugurishije 5 abakire bakibaga baga barabana bo mu bipangu baza kugurira imyenda hariyo rero icyo gihe igihe cyaje kugera noneho atambutse kwera ahantu twabaga yanyuraga ruguru y'agasoko ku buryo akokera kari ruguru y'agasoko uri mu kayiro arebaga abantu bari ahantu nacururizaga none umunsi umwe aragenda ngo agiye ku kazi abona ngo abagabo barimo barigera amapantaro yahise akatarera asubira mu rugo aragenda ahantu twabaga habaga butike bacurizamo inzoga aragenda aranywa arasinda aruzuza neza ntashye nimugoroba rero sanga yasinze neza burundu ndagenda nta mukozi nari mfite icyo gihe n'umwana mu mugongo ncana imbabura ndateka nenda guhisha numva kubisurugi rwo kugipango kubera yuko nari menyereye ko iyo yasinze buri gihe nkubitwa iyo namubonaga amaso ye yaturumbutsemo ari kwikaragira hanze nahitaga nirukanka rero icyo gihe yarakinguye ku gipangu ahita yongera arakinga yego arangije yinjira mu nzu asanga ndi mu ntebe nari nasabye ibiryo ku muturanyi ngo umwana kugira ngo adasinzira atariye yego ndimo ngaburira umwana noneho mukubisa amaso mbona amaso ye yaturumbutse ndavuga ndapfuye yarakinguye arinjira agiye kunsatira gutya ndahaguruka magurutse kugira ngo nirukanke nsohoke nsanga yafunze uko na umutima akamvuyemo gutyo ngo aho ngaho impande y'umuryango noneho umutwe werekera mu muryango usohoka ku muryango usohoka hari hari utu escalier uko rero yakafashe icyuma nari maze guhatisha inanasi cyari ku kabati nicyo yafashe aratemagura umutwe arajanjagura ariko amahirwe nagize ntago yatemye akijombye gutya yatemye nk'ucoce ikijumba gutya arajajanga umutwe wose noneho amaraso akajya amanuka kuri twa dusikariye umwana aho yicaye mu ntebe ararira kubera agapangu kari kagufi ari no kukayira abantu banyuze banyuraho bakumva umwana ari kurira noneho barungurutsemo babona amaraso ari kumanuka ku tu esikariye nibwo rero batabaje bahamagara polisi bahamagara ambulance yaje kuntwara twari dutuye Nyarutarama yaje kumfata ahantu bita ku Munyinya napfuye ndi muri koma ntazi ibyari byo banjyana Kibagabaga nari ndi muri koma ngeze Kibagabaga baranyogosha umutwe wose kugira ngo babone uko bandoda njye navuye muri koma nsanga umutwe barawogoshe wose kugira ngo babone uko bandoda ubwo rero nibwo namaze igihe Kibagabaga ariko nkajya njya guca mu cyuma Kakiru hanyuma rero mvu maze gukira ngaruka mu rugo
nsanga yaratorotse ariko nyuma nagiye gukira yaragarutse maze gukira umusatsi warameze neza nibwo nafashe gahunda yo gutandukana nawe umugabo bahise bamufunga cyangwa yaragiye wapi bajyaga kumufunga mbere baramufungaga ari ukunkubita bisanzwe nkagenda nkasaba imbabazi bakamufungura yego rero icyo gihe navuye kwa muganga naramaze gukira umujinyo warashize sinirwa nsubira kumurega ariko nyine tuba mu byumba bibiri bitandukanye mpita mfata icyumba cyanjye mu gihe nari ntegereje ko umusatsi umera nkongera nkamera neza ubwo ya myenda nacuruzaga abantu bansigareho barayigurishirizaga bakayatwara kandi nta na mitiwere nari mfite andi nyishyuramo kwa muganga hanyuma rero mubwiye ngo dutandukane tugabana utuntu twari turi mu nzu nago twe twarasezeranye akabati intebe televiziyo matora nyine turatwigabanya ndagenda rero njya gukodesha ngiye gukodesha rero ubuzima burananira ko nari naramenyereye kubona amafaranga igishoro cyarahombye kimyenda nawe ntago hari nubwo yankubitaga gutyo ngo amahire njya gusaba akazi ko mukabari rero yego urumva ubuzima bwari bugucanze nta kundi kuntu wabigenza ariko utandukana nawe mamaranye imyaka ingahe 5 ine n'igice itarenda gakuzi ni hafi 5 ugenda mufitanye abana bangahe umwana umwe wenyine umwana uri musigiye cyangwa aramujyanye umwana naramujyanye mwabyumvikanye uri gendera aranyimura aranakwimura ntwaza udusafiriya ntwaza n'uduki tubyumvikanaho ayiwe data we uburagiye rero ndagiye rero icyo gihe ariko nari narabonye umukozi w'umuhungu njya gusaba akazi Kimironko mu kabari kitwa Regina Pacis njye gusaba akazi barakama ariko nkajya ntaha rimwe na rimwe kuko bashakaga abakozi bakora babamo ndababwira bajye bareka rimwe na rimwe ntahe kubera mfite umwana muto hanyuma rero muri ako kabari niho ibibazo byanjye byatangiriye yego mahura n'umugabo w'umusaza yarakuze icyo gihe yarafite imyaka 42 urumva njye nari mfite 21 nari umwana kuri we noneho ntanamenyereye ibintu by'abagabo n'ibiki byose noneho yamvugisha nkagira ngo nimpuwa mfite kubera ko rena mubwiye ibibazo byanjye akajya nyikundishaho akantuma amakarita ngo gushyira muri mashini nkirukanka nkajya ku muhanda nkamuzanira arangije ngo nabonye uri umwana w'ubahanga rwose namubwira mfite ibibazo nkabona mpaye amafaranga y'ubuntu kandi yampaye na tipu mpita mbona ni umugabo mwiza ni umwana mwiza tubi inshuti gutyo arangije rero umunsi umwe arambwira ngo rero ngo reka ngo uzajye kwipimisha ngo twibere inshuti ngo nese ko nta mugabo ufite ndavuga n'ubundi se ko nta mugabo naba nciye inyuma kandi we yarambwiraga ngo yakoze divorce nta mugore afite ndavuga n'ubundi nta mugore afite nanjye nta mugabo mfite ndagenda hakurya y'umuhanda wambukanyije kuri ako kabari hari farumasi harimo dispensaire niho nagiye kwipimisha yego kuko yarabinsabye arambwira ngo we ngo iwabo ku kazi barabapima ngo ningende nipimishe yego kuntu nari akagoryirega ndemera uragenda wipimisha ndagenda ndipimisha batangaga agapapuro ko wipimishije ndagenda ndipimisha arambwira ati rero nibamara kugupima uhita unsanga ahantu aha n'aha ni hariya kwa Rando ngiyeyo nsanga ni muri Lodge yego ndagenda ndamubwira rero bampimye bambwiye ngo ndi muzima nuko rero ubwo turanyweye nguriye inzoga nakundaga inzoga ndanyweye maze gusinda ubwo gahunda ibyakurikiyeho nawe urabyumva wari usanzwe unywa inzoga nari nsanzwe nyinywa nkimara gushwana n'umugabo natangiye kunywa inzoga yego nkavuga ngo yasinze ngo nangereka njyewe urumva ko nari ngeze kure yego hanyuma ubwo uwo munsi uciyeho turongeye nanone arambwiye ngo mpamusange tukajya tujyayo cyane aho hantu gusambana yego rero aza kuntera inda anteye inda ndamubwira rero ndatwite njyewe ndabyishimira ndi kuvuga nabonye umukire uyu mukire azarera uyu mwana tuzabyarana njye niko natekerezaga azajya yohereza ibitunga umwana muto n'umukuru abonerewe njye numva ndabyishimiye kandi ikindi nanone cyatumye mbyishimira gutwita numvaga bavuga ngo iyo ushatse urugo rwa mbere rukanga ngo biba birangiye ngo n'iyo wongeye gushaka ntibyemere ndavuga inti rero ubwo nashatse urugo rwa mbere bikanga nkaba mbonye inda reka mbyare nigirira abana babiri njye niyo numvaga mbyishimiye yego mubwiye ngo ndatwite yarambwira ati rero
mu byo nagutumye gutwita ntago birimo kandi narakubeshyaga mfite umugore yewe data rero gahunda ukuntu zimeze gukuramo iyo nda ahantu bita Nyabisindu hari amazi iminsi hapfuye umwana w'umukobwa wari wakuyemo inda yego ndavuga mu mutima wanjye buriya ni ngiye ugiye gukurikiraho gupfa kuko ninyikuramo byanga bikunda ndahita mfa ndamubwira nti nta kibazo akahora mbwira ngo uzambwira igihe uzagendera kuyikuramo buri gihe agahora bimbwira ndavuga nti ariko wamwemerera aya mafaranga nka yarya yego ndabimwemerera arampamagara turahura ampa amafaranga hashize nk'icyumweru arampamagara ese wayikuyemo byaremeye ndamubwira n'ukuri naragiye bayikuyemo yanga kuvamo yego rangije arambwira ati rero ubwo wanze gukora ibyo twavuganye uzabage wifashe ndavuga nzabage nifashe arabeshya ngira ngo ni blague ariko kugeza n'iyi saha umwana agize imyaka 11 nyine ubwo nukubaga nkifashe ibyo yambwiye nyine niko yabikoze hanyuma rero urumva no nakazi kahise kananira ndagenda njya gukodesha ikanomba ahantu hejuru umushumba mwiza niho yazaga kundeba akansanga nyitwite ari naho yampera amafaranga yo kuyikuramo yarazaga nyine mu gihe akiyashaka sinzi niba yarayashakaga yarazaga akandeba aho ngaho yego igihe kigeze ndavuga ariko ko nge n'uriya na se w'umwana mukuru twubatse ahantu bitarugende wafata umwana mukuru ubwo nari naramushyiriye nyirasenge mushiki w'uri ya mugabo wafata umwana nkajya kuba muri iriya nzu n'ubundi ko nta muntu wiba miyo yarugende yego ndagenda rero nzana umwana kubera nari ntwite nta kintu cyo gukora mfite tujya kubaho rugende ariko amafaranga ame yo gukuramo inda urumva nahise ngenda nyacuruzamo byeri rugende n'urwagwa mba muri iyo nzu yego umunsi umwe rero umugabo wa wundi wa mbere arabimenya yuko ntwite abaturage biyongeye barabimubwira araza nkura muri ya nzu arangije atwara n'umwana we yego ubwo ntangira kuba imbobo gutyo ntwite rero nkajya nzamuka nkava rugende niriya y'ibitaka nkagera i Kabuga nkazenguruka umujyi wa Kabuga nkakata umujyi ku manywa yose bwakwira nkarindira nkareba ko hari abantu bafite amatuwarete yo hanze nkajyamo nkaryama nkarindira ko bucya bwacya nkongera nkazenguruka nkava aho isoko ryahoze ruguriri i Kabuga kuri Maison de Jeune nkamanuka mu Gahoromani nkagenda nkagera i Masaka mu Biryogo shaka kubwira ubwo nyine mbimbobo ntwite gutyo yego namuhamagara akambaza urinde nkamubwira ni Mariseline cyangwa amubwira ngo ni Fifi nyine ako kazina nakakera ko mu bwana ariko nyine mbaye n'indaya niko nakomeje nkamubwira ni Fifi akambwira ngo ba Fifi nzi ni benshi wowe ntago nkwibuka ubwo nkahita mukupa nyine mbaho muri ubwo buzima indigize nk'amezi nkane ndagenda mfata icyemezo cyo kuyikuramo ndavuga inti ariko ntago nayikuramo ntamanje kujya kubibwira papa papa wanjye yego ubwo ndatega rero ndagenda ikayonza naguze n'ibinini yego ndavuga inti rero papa dore ibinini ubu bino binini nibyo gukuramo inda banteye inda papa arangije ahita binshikuza arambwira ati wa mwana we warasaze ko mwavukiye mu cyaro mwese ntimwakuze mu byare nurangiza uzamunyihere ubwo ajya kubijugunya muri tuwarete bya binini ngaruka i Kigali kuzerera yego noneho ndangije njya kwipimisha indi ifite aya mbere nyine nagiye kwipimisha ntarapanga kujya iwacu kuyikuramo ngiye kwipimisha ubwo nsanga urabizi iyo ugiye kwipimisha bwa mbere bafatana sida ibizami byose basanga nta sida ndwaye ndi muzima yego nyine ndakomeza nibera imbobo ngeze aho ndavuga ariko wajya guca mu cyuma kuri umugabo yambwiraga ko afite abana b'abakobwa gusa wenda ko nsanze ntwite umuhungu yahunda yamfasha indigize amezi atandatu rero ndagenda ngira gute njya guca mu cyuma ngiye guca mu cyuma basanga ntwite umuhungu basanze ntwite umuhungu ndamuhamagara ndamubwira inti rero mvuye guca mu cyuma basanze ntwite umuhungu arambwira ati se uri hehe ndahamubwira arambwira ngo duhure turahura ampa amafaranga ndongera njya gukodesha inzu Nyarutarama yego akajya yongeraza nyine tukabana nk'umugore n'umugabo hey. Hanyuma rero kwa kundi umugore ajya kwipimisha bwa nyuma yitegura kubyara ndagenda
barongera baransuzuma nyine bafata ibizami byose mbere bagufata na sida na n'ikizami cyanyuma bakayigufata bansuzumye basanga ngo sida ngo ndwaye sida ngo ariko ngo ntago igaragara neza ngo n'indetermine barambwira bate se wa mubyeyi we ko tubona ibizami byawe ntibigaragara ko urwaye cyangwa uri muzima rero bisaba ko ikizami cyawe tukijyana CHK baragenda bafata amaraso yange bajyana CHK igisubizo rero kiza kivuga ko ndwaye barambwira bati rero turagutangiza ibinini kugira ngo uwo mwana uri mu nda adahura n'ikibazo ndangije bya binini byose bampaye n'agafishi kumurwayi wa sida byose ndataha ndamuhamagara ndamubwira nti rero ngwino nkubwire bampimye basanga ndwaye sida ngwino nkwereke n'ibinini bampaye yewe araza ndabimwereka byose arangije arambwira ngo none se ngubungu na maraso yawe bafashe ngo cyangwa bakubeshye ngo hoya ngo ntayurwaye ndamubwira nti se ntureba n'ibinini ko babimpaye byose n'agafishi bakambwira ngo nimbinwe ngo ntazabyara umwana wanduye ariko ngiye ubwo urumva nari niyakiriye kuko nari nzi uko gahunda ni ugupfa muri icyo gihe 2012 nyine iyo umuntu atafataga imiti yahitaga apfa ndavuga ni gahunda buriya ni ugupfa arangije rero urabizi by'umugore n'umugabo ashatse kuri gahunda ndamubwira nti rero ambara reka tujye gushaka gakingirizo kugira ngo ntakwanduza arangije arambwira ngo nta kibazo ngo wowe n'unyanduza ngo nta kibazo nuko namenye ko ari we wanyanduje sida rero kuba yaremeye ko turyamana kandi maze kumwereka ko ndwaye hanyuma ubwo ibinini narakomeje ndabinywa kugeza igihe mbyaye njya kubyara rero ariko muri icyo gihe ntwite indi ifite muri arindwi nkimara kumenya ko nanarwaye hari umuntu twari tuziranye twari duturanye andangira ahantu njya gusaba akazi k'amasuku kuri hoteli imwe ya hano mu Rwanda noneho ndagendana kubera indagiye ntabwo yagaragaraga neza ndagenda ngezeyo nyiri iyo hoteli musanga mu biro mubwira ibibazo byanjye ukuntu umugabo yantaye nyine kuntu nta mibereho mfite nje gusaba akazi arangije arambwira ati rero nta kazi mfite naguha ahubwo reka nkuba amafaranga ugende urebe icyo gukora urebe ko wabaho arangije ampa miliyoni ya miliyoni ndaza ngeze mu rugo mpita nshakisha ikibanza ngura ikibanza kuri Deutsche Welle intuza harya nihe hano Kinyinya utaragira kuri Deutsche Welle ugatambika gahanda kagana niba ari hehe urayo ikibanza nari nakiguze 350 ndaza asigaye ndayabika urumva nagiye kubyara mfite amafaranga yego njya kubyara njyanye na Kigozi kuko naravuze nti rero umwana wanjye atazandura sida yego akavuga ngo ni mama wanyanduje ubwo ndagenda njya ndabyara mbyara neza ndataha ngeze mu rugo amafaranga yarasigaye maze gukomera maze nk'ibyumweru bibiri mpita nshingamo akabari akabari Nyarutarama umanutse umuhanda ujya Kibagabaga hari akabari kari kari hariya mu kundabo hasi ni njye wakoreye muri iyo nzu bwa mbere bahitaga kuri Roseripa natekaga akabenzi harimo inzoga zose urumva nari mfite amafaranga yego hanyuma mbaho ngaho ndakora ariko ndangije mbona ntago umwana wanjye namuhereza umukozi kubera umwana wanjye naramukundaga iyo namurebaga ndi nko kumuha nk'amata navugaga mwana wanjye wihangane mu minsi mike nzagusiga nyine umwana wanjye bituma mukunda cyane nubwo nari nagize narwaye iyo ndwara kubera se ntago nigeze mbyitaho yego numvaga mukunze cyane nkumva ntamureresha umukozi yego nshaka rero umukozi ujya muri kakabari hanyuma rero umukozi aragenda arandya mu mezi atatu nari nishyuye amezi atandatu yego nshiduka nsigaranyemo amakesi na kontwari na televiziyo birancanga ariko ubwo hagataho nkimara kubyara ntago nongeye kunywa ibinini bya sida nahise mbireka ndavuga ni n'ubundi nzapfa ntigikira n'ubundi ni ugupfa yego kuko narabinywaga bigahagama mu muhogo ntabyo nigeze nongera kunywa yego ariko kuri randevu nkajyayo nkanywa nkakinywa nk'uyu munsi nkashira nk'icyumweru kugira ngo nticarandevu najyagayo kubifata yego akabari kamaze guhomba rero ikintu nakoze
naravuze nti nubundi byose ni kimwe nubundi namaze kurwara sida nta kintu ndamira reka mbi ndaya nzapfe bano bana banje mbasigiye basi nakabanza mfata bya bikoresho byari bisigiye mu kabari ndabigurisha kubera ko iyo nzu nayikoreragamo na nayibamo yari ifite ibyumba byinshi yego ndabigurisha kugira ngo mbone amafaranga yo gukodesha inza handi hano no kuguramo za kigozi zo gusigira umwana hanyuma rero ndanje kwigurisha nkodesha inzu nari mfite umukozi ntangira uburaya gutyo butangirira ibugande yego siguru hinja ndagenda ibugande ndi ntangira kwicuruza urumva ntago nk'ibinini byase yego kandi ngo inzoga zikomeye cyane whisky ntago nashyiraga mu kirahure nakubitaga ku munwa nkagotomera rero aha ngaha mboneho gushimira imana yarinze inyama zanjye zo mu nda urumva sinanywaga ibinini noneho ngo inzoga zikomeye na kumwe bavangamo amazi cyangwa fanta ntago navangagamo rero kuba inyama zanjye zo mu nda ari nzima nta nimwe irwaye izo imbaraga z'Imana Imana abikoze kugira ngo ubu ngubu mbe ndi kubwira abantu imbaraga z'Imana kandi none Imana indinda ndindaya ariko irandinda rero yagiraga ngo uyu munsi mbe ndi hano mbwira isi yose imbaraga z'Imana ntangirira ibugande rero nicuruza noneho igihe kigeze ndi bugande nkabona ntago ndi kubona amafaranga mbaza indayimwe ariko mwebwe mubona amafaranga gute yego irambwira ati rero ntago wakora kano kazi udafite imiti yo mu bapfumu arangije ndangira ku mupfumu ni inzoka yakira abantu ndatega njayo ngezeyo turinjira turicara batangira kwakira abantu inzoka nizenguruka kuri buri muntu ivuga ikibazo cye imubwira wowe bimeze gutya baraguha umuti uyu n'uyu njyewe ngezeho rero irangije iravuga ngo mwuzukuru ngo we nta muti wawe dufite ngo haguru kugende inzoka iranyirukana oh yes nibyo inzoka irakwirukana byo byanyabyo inzoka irambwira ngo mwuzukuru ngo we ngo nta muti wawe dufite ngo haguru kugende uve hano oh yes ni igitwe kiba kigenda kuri buri muntu ni igitwe akarizo kacyo kaba kari kananuguru urutoki tumbe koko noneho inyirukanye nta hambabaye ntahambabaye ndavuga intu buse ko inzoka inyimye umuti ndabigenza gute ndagenda nkomeza nkajya ngenda makarabu nkajya Serena ya Kampala nkajya Roko Garden nakabari kajyamo indaya z'inyarwanda i Buganda cyane none nza kubaza indi ndana nabonaga ibona abakiriya buri munsi ndayibaza intese ko mbona ugiye wuza buri munsi wowe ubigenza gute ngije arambwira ati rero nge mfite umukongomani umpereza imiti kandi uwo mukongomani iyo ubishaka akujyana ikuzimu ukibonanira na shitani akaguhereza imiti ifite imbaraga ndaje ndamubwira se wazareze tukajya kumureba akanjyana ikuzimu ko numva ashaka amafaranga kubera nenda gupfa vuba ahangaha rero ndumva ashaka amafaranga byihuse anjyanayo umukongomani aravuga ngo araduca imitwaro 50 yego y'amagande yego igihe kigeze rero aratubwira ngo tugure na buje no mukobwa ari gusubirayo we yarambwiye ngo yavuyeyo yari gusubirayo aratubwira tugure buje tugure n'amagi y'amanyarwanda nyina pana mapondezi yego hanyuma turabigura dufata imodoka tujya ahantu nago mpibuka ariko barobaye indagara yego kuri Lake Victoria yego turagenda twagezeyo nka saa 8 z'ijoro dutegereza ko saa 9 zigera nibwo twari kumanuka muri Lake Victoria nyine guhura na shitani saa 9 z'ijoro ariko twaragiye dukodeshaga hoteli hafi aho ngaho kubera hari umuti twari gukoresha wo kwinukiriza byasabaga gucana imbabura yego dukodeshaga hoteli dusigaye imyenda tumanuka tuvuye kuri aho hoteli no kwambukanya umuhanda tugera kuri Lake twambaye ubusa n'amagi mu ntoki hano no gushyira twashyiragamo amagi atatu muri iki kiganza no muri iki ngiki amagi atatu amagi y'iki y'amanyarwanda y'inkoko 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 ako se habaga y'amanyarwanda ubwo habaga ubwo yabaga ari aya maganda sinzi ukuntu bayavuga nabyibaje ubwo ni aya maganda kuko niho wabaga hanyuma rero birangije no mugabo yasigaranye agakabutura k'imbere twe twambaye ubusa buri buringe no mukobwa oh yes turagenda duhagararamo aho hantu amazi yatugeraga hano akavuga ibiringara numvisemo ngo mwasika itoko n'ibiki byose ariko aratubwira ngo navuga ngo mwasika itoko ngo duhite dutereramo amagi ngo niturangiza ngo tuyore amazi ngo dukarabe duhereye mu mutwe tumanurane ku mubiri wose turabikora mbikoze njyewe nta n'inzira nigeze mbona igikuzimu ahubwo wa mukobwa twari kumwe aratangiye aritsamura
tse aritsamura cyane ngiyewe nta nubwo nigeze nitsamura birancanga arangije uwo mugabo aravuga ngo mpaye inka rero ngo ubuse wowe ngo shitana arakwanze ngo ubu rero ngo ntuteze gukira birarangiye ngo cyo koza ngo amahirwe ufite nguriya muti nuramuka witsamuye ngo ubwo arabakwemeye ngo nabwo ariko ngo ntago ibyo ushaka byose uzabigeraho ubwo rero turarangije turazamutse tugiye kuri hoteli ducanye imbabura ashyiramo umuti ya nabonaga ari agatikifu kana wa mukobwa akubita amazuru gutya mu mbabura ngo ashoreze ahita yitsamura nje nkubitama amazuru wapi sinitsamura ntegerezaho no mu makara gutya agira gutya wapi nabo nigeze nitsamura uwo mupfuma arambira ngo icyo mfa nuko wanyishyuye ngo nta nubwo uzakira uwo mukobwa twavuye Kampala aho kuri Lake Victoria yitsamura kugera Kampala yego guhera uwo munsi agatangira kujyanwa kokayine akagenda ahantu hari imbabura Kampala nyine hari ukuntu batera imbabura ku muhanda bakotsa burushete nk'izo mu Rwanda akagenda gagarara abantu bari kotsa burushete arangiza kunama gutya gahena akababwa ngo mwambonye yuko ngo mbifite ngo ngiye ngo rwose ngo mujye mugura ibintu mubona yampaye atangira gutyo nubu ngubu ni umusazi muri Kampala yewe rero nshimye imana ndinze najya kunzoka imana ntinye inzoka ntinyemere najya nikuzimu satana kanyanga ndababara cyane ndavuga ariko se ubu buraya nzabukora gute kwa bapfumu bose ngiyeho ari uko ngo kubigenda banyima umuti ndangije njye kuraguza handi hantu ku mupfumu usanzwe barambira ngo njya nzajyana intama yibararimo ariko barambaje ufite umwana ndabwaga yego ngo w'umuki w'umuhungu ngo nzajyane intama y'isekurume ngo ariko ufite ibara rimwe ngo njyane n'imitwaro 15 ndaza mbiganirije umumama atekaga restaurant w'umusilamu kuri hoteli nabagamo arambira ati rero nimba bakubajije igitsina cy'umwana ufite bakaba ariyo ntama bagutumye urabutanze umwana wawe rero nshimye imana ndengeye umwana wanjye akaba ari muzima akaba bakiriho n'ukuri baho ngaho mboni buganda bakira batangiye kumpaga ntago nkibona abakira ndagenda nkatahiraho ndavuga nti ariko ko nzi icyongereza n'igiswahili wajya muri Kenya Nairobi ngaruka mu Rwanda ndeba abana maze kureba abana ntega Simba coach ni Kampala coach na teze yego ndagenda ni Nairobi ariko ubwo navaga ibugande najyaga muri buwate najyaga KBC yego ajya no kwa Rando naho narahategeraga None w'indaya duhuriyemo aho muri KBC nkazibwira nese mwazanjyanye muri Kenya izabaga muri Kenya zikanga kuntwara none icyo gihe mvuye ibugande rero mfashe gahunda yo kujya muri Kenya hakaba hari imwe twabipanze irambwira ngo ugiye kubanza ijye Tanzania ngo niva izaza kuncaho mu Rwanda tujye muri Kenya yego noneho yo iragenda ijya muri Kenya itambwiye rero ndavuga ariko se nzigiswahili nzicyongereza nurira Kampala coach ndagenda kubera ko iyo naganiraga nazo zavugaga aho zibuko hitwa ngo iyo ugeze kuri Kampala coach ngumanuka gutya bakavuga n'izina ryaho urumva ngenda rero nzahantu inyarwanda ziba yego ngezo nsanga wa mukobwa mbeshye ngo ari Tanzania niho ari akubitwa n'inkuba ndagenda nifatira rumu yanjye hanyuma nkajya mpamagara umutagisimeni akanjyana mu tubari dutandukanye arakabari kitwa Gasimasi niko twakundaga kujyamo yego ndakora kubera urumva nari rivage urumva nabonaga abakiriya baranguraga none igihe kigeze ndavuga yuko waza mu Rwanda nkareba abana naza kureba abana urumva navaga mfite amafaranga nkajya gutegera muri KBC no ku mahoteli za Remigo zahe hose najyaga yego hanyuma rero nkasubira i Nairobi mba muri ubwo buzima ibyo biyoga bikomeye gutyo ariko kandi wibuke nta nubwo nkwi binini bya sida yego kuri hotel ahantu nabaga rero muri Kenya hari igihe bazaga gupima indaya aywe basanga izirwaye zikajya gufata imiti no gupima sedekate narangiye bampima bagasanga ndayirwaye mfite n'abasirikare bacyari igihe bambwiye ngo mfite abasirikare 19 yego kandi ukuntu nanganaga ntabwo wamenyaga yuko ndwaye se wari munini kubera naryaga inyama n'ibiki byose hanyuma rero ndangije umunsi umwe ndi Nairobi umugabo ankura mu kabari umugabo ankuye mu kabari arantwara ariko ndamubwira njye ntabwo njya njyana n'abagabo mu ngozi wabo turajyana iwanjye aravuga nta kibazo kubera ngiye ukuntu nabagaho
nambara gutwenda tugufi tugera mm. ubundi nagera mu kabari nkaba mfite icyo bite kuteri mm-hmm. sinaziburaga mm. nageza nkagereka kaguru ku kandi mm. n'uno mugabo wese umbonye akavuga tayiriya ndaya niyo yanyayo yiyemera ni VIP ya VIP none giye umugabo icyo giye umugabo yaraje abona nyine niyemeye kuteri mu matwi imbere yange hateretse kahe ni Keni atiriya niyo nshaka arangiye uza ndamubwira nta kibazo tugenda ariko turagi wanje agurira za ndaya zose twari turi kumwe kubera nari inzobe cyane nta ndaya yagiye uzaga ntarage uza none na mini nambara gurumva nari ndaya yujuje ibyemezo turagenda tugeze mu gahanda ke mu muhanda werekeza iwanje mbona rakomeje umuhanda ujya kuri Serena Hotel y'i Nairobi noneho utaragira ahantu winjira kuri Serena hari hari umuhanda bari gukora uri mu ishyamba baramenyemo ama gravier na twatubuye duto yatunda yego turagenda muri iryo shyamba tugezemo hagati araparika kandi muri Kenya abagabo bose bafite amafaranga bagendana pistole yakada ibi bose abakire bose bo muri Kenya bayifite turagenda arangije araparika arambwira ati akazi kanje nako kwica indaya uyu munsi niwe ukurikiye ayo data we ye baba we ndavuga intu uyu munsi n'injye ukurikiyeho ndareba ndavuga n'ubundi yego nenda gupfa ndwaye sida ariko noneho abana banje ndangije ndamubwira inti rero mbere yo kunyica reka manze nsenge nsenga se narinzi byo gusenga ibyo ariko arangije arambwira ati manze uveyo hano kwanza arankurubana andyamisha muri ya mabuye ubwo nyina akora gahunda mu muhanda amabuye njombagura mu mugongo arangiye hari arimo ubuye buto bukebe yewe ngo ngaho itegura arangije ngo ngaho itegure rero ngo ubungiye kukwica ndabwira nti nyine reka manze nsenge ndaje ndatangira ngo mwami Yesu yumvise mvuze mwami Yesu ahita akingura urugi rw'imodoka arangije yinjiramo antaho mu ishyamba Imana irandengera ngo ndoko kurupfu gutyo ndagenda nsubira muri ka kabari nagenze isaha kugira ngo ngere ku muhanda munini yego no ndongera njya muri kakabari mbabwira ibimbaye fata icyemezo nti noneho uburaya mbuvuyemo ariko naryamye nk'iminsi ibiri ndavuge se ndaryama byose ni kimwe subira mu kabari gutegana none ariko ubwo urumva natungwaga n'inzoga amafaranga undi nakoreraga mu buraya yarayo kugura inzoga kugura ubugoro naryaga ubugoro yego ko ari umusirimu ngo ngwiki naryaga ubugoro kibyibura utanwa gatabe umugi kuburyo udashobora kubyuma namenye yange hano yari yarahindutse nuko Yesu ari kugenda yoza yego naho ubundi navuye ahantu kure cyane hanyuma nsubira mu kabari ndabimenyera gutyo nsa nkubyibagije ko bari bagiye kunyica ndangije mu kiganiro nanone umunsi umwe ndagenda njya mu kabari ahantu bita Simas ndabyibuka umugabo arangiye uza turagenda yego tugeze muri roge ndamubwira inti nyabuneka mbaraga kingirizo ati reka reka tumuntu usa nkawe gutyo subwo ndamubwira inti nyamaza navukanye sida ntabwo navugaga ko nayirwaye nyuma hari igihe nababwiraga ngo narayivukanye ati reka nkubwire ayo mata ku iyo nzoba ati bite byawe ati ntayo urwaye uri kumbeshya yego abakoze ibyo akora nyine yanze kwambara turangije mu gitondo akira mu modoka ubwo ibyo byose yo mbivuga mba ndi kwibuka ineza y'Imana yego birumvikana ubwo yandengeye ndumunyabyaha ariko irandengera indindira muri ubwo buzima mu gitondo angira mu modoka ngira ngo arantahanye aho ntaha ngiye kubona mbona afungiye amaferi ku bitaro yego baba we nawe afite pistori yari umusirikare we yego turagiye twinjiye muri dispensaire ahantu i Nairobi yego. Tugezeyo aravuga ati rero narinzanye umuntu twari tuje kwipimisha ntangira guhamagara indaya zose ndazibwira nti rero mwabakobwa uzabasha kugera ku bana banjye azabagereho kuko pistori nari nayibonye urumva mwararanye uba wayibonye cyane uzabasha kubagurira kenda zakabagurire kuko urumva Imana itandengera icyo gihe bakabona akabona ko ntwite yari ari guhita nkubita isaso yego zose indaya zose ndazihamagara ndazibwira turagenda twinjiramo niwe wamanje kwinjiramo baramupima arasohoka nanjye ninjiramo maze kwinjiramo mbwira wa mumama wari uri gusuzuma ndamubwira nti rero wa mubyeyi uyu mugabo namubwiye ngo yambara agakingiriza aranga kandi ni ukuri ndwaye sida yego
none rero ubuzima bwanjye buri mu maboko yawe. Byarangije arambwira ati humura ndaje nkwere kuko mbigenze. Kandi abagore b'abanyakenya bangaga abakobwa b'abanyarwanda kubera yuko umunyakenya wageraga ku munyarwanda urugo rwe yararutaga. Rero nshimye Imana akoresheje uriya muganga. Yego. Hanyuma arangije arambwira ati rindira ndakwere kuko ndi bubigenze. Arangije kumpima aravuga ati mwese nimwinjire. Turinjira. Arangije aratubwira ati rero mwese muri bazima. Ariko hari ibinini tujye dutanga umuntu anwa hatarashira amasaha 72. Reka mbibahe mwese kuko na wamenya wenda ushobora kuba yaranduye ejo cyangwa mu cyumweru cyashize ikabita ari kugaragara. Yego. Baduhereza ibinini twese. Urumva ukuntu Imana igira inzira zitegura. Yego, yego. Umugabo arambwira ati rero jya mu modoka nyine nkucyure ati Imana ishimwe uri muzima ati yeye. Ndamubwira nti reka reka ndagenda n'amaguru. Mu mutima abimbwiye naratekereje ari igihe yahita ajya ku bindi bitaro. Ugasanga barampimye basanze ndarwaye. Ara nuko. Nsubira kuri hotel mbwira izindi ndaya ati ndokotse urupfu. Imana ni indokoye naho ndi nari mpfuye. Yego. Ubwo ngubwo rero muri Kenya urumva nta bapfumu nigeze mbonayo. Njye kuraguza igihe cyarageze nkagenda uyu munsi nkakuraho ejo nkakora abona abakiriya nuko. Ndangije ndavuga intari ko muri Kenya mbona bamaze kumpaga. Wagenda muri Kongo ko hakora amadolari. Ariko kubwo hakaba hari agakobwa muri Kenya twabanaga kuri hoteli imwe kakundaga gusinda cyane. Ngiye kurera urumva nari mfite icyo kibazo cy'uburwayi nageragezaga kurya neza. Nari mfite isafuriya ihoramo imitwe y'ihene gusa. Yego. Nk'ibisosi. Yego. Ubwo abakobwa bose bakuyeho iwanjye nibo bazaga kurya hahoraga inyama amafi buri kimwe cyose. Ababuze abakiriya batashye basinze batantambaraga bafite zo guteka iwanjye bahitaga ngo ni kwa kimaranzara. Yego. Cyane ko nta nubwo nagendaga buri munsi najyaga ngira amahirwe y'abagabo bankunda. Umugabo akankunda aticara ahangaha uburaya n'ubundi ntibukubereye nzajya nkuhahira noherereze n'abana bawe. Urumva rero nagendaga rimwe na rimwe mu Kenya ntabwo nagendaga buri munsi. Yego. Ako gakobwa rero nakundaga kukagaburira. Kubera ko kari agasinzi kikundira inzoga cyane. Yego. Tuba inshuti. Ariko kandi nanjye ntago nahishaga ko ndwaye sida. Inda zose zabaga zibizi ko ndwaye. Yeah. Zimwe na zimwe zikangirira impuhwe. Nababwiye ko se murangirira impuhwe z'ikikwiye ari gripe ndwaye numvaga nta kintu bimbwiye. Cya mbere cyo naravugaga narabyaye mfite abana. Kandi n'uriya mwana wa kabiri nari nararangije kumukorera ibizami byose narabonye ari muzima. Rero nkavuga nti nta kibazo mfite abana nubwo napfa. Nta kibazo. Kandi numvaga ko nzaryama nkahita nsinzira. Barambwiraga ngo uyu muntu atanywa ibinini. Ngo araryama agahita asinzira. Yego. Hanyuma rero uwo mukobwa mva muri Kenya ariko yari yaragiye hehe yari yaragiye mu Buhinde. Yego. Ndaza mu Rwanda ndeba abana ndangije. Twaravuganaga we yaragiye mu Buhinde. Cyatumye mva muri Kenya cyane. Uwo mukobwa twe twabivuganye ngo ninze mu Rwanda nshake pasiporo. Nimara kubona pasiporo hanyuma anyoherereze visa. Nitike musange mu Buhinde. Yego. Kandi mu Buhinde umuntu urwaye sita ni boro. Kuko ntago bambara gakingirizo. Umva nari imari rero ikomeye. Ntibambara gakingirizo kubera? Ntago iyo ukamuhaye arakanga. Umuntu urwaye sita? Oya abagabo batwara abagore bo mu Buhinde. Yaba Bahinde babanyiri igihugu yaba n'abanyafurika babayo. Ntago bemera udukingirizo. Umva rero kubera nari ndwaye nari ndi boro ikomeye. Nari nyine umuntu wese nari ntago nari kubura abakiriya kuko uri muzima urabyanga. Umugabo akakubwira ngo subirayo tawe. Urumva rero ngiye nari imari ikomeye kuri uwo mukobwa. Yari yarajyanye abandi bakobwa babiri b'abanyarwanda. Ubwo ngiye nari uwa gatatu. Hanyuma rero ndangije ndagenza mu Rwanda nshaka pasiporo maze kuyibona. Umutima urange. Yego. Ndavuga intari ko mu Buhinde ubu koko ndajyayo mbyibazaho. Kandi ndavuga nawe yareka nigire muri Kongo n'ubundi niko nari nabitekereje. Ndagenda ngi Bukavu. Ngeze Bukavu nanone nkajya mbona abakiriya ni bakeye. Mbazwa ahantu ngomba gukura umupfumu wa orojinari. Ndayimwirambwira ngo ahantu bita kwijwi. Yego. Hari abapfumu ba orojinari iyo ugiye uhitukira. Ama nimero z'umupfumu turavuga narambwira ngo nzamuzanira amadolari 100. Ndagenda ngeze aho ngaho bategera ubwato. Nsanga ubwato bwiza bumwe bunini bwagiye hari hasigaye bumwe bw'ikivure bugira moteri. Yego. Tubujyamo rero turagenda njya kwijwi n'abandi bantu bari
ubwato bwari bwasize twari benshi tugeze mu kivu hazamo umuhengeri ubwato bwari buri hirya yacu mbona buraruhamye abantu ngo 70 n'imbere nabangahe bose barapfa ibaze kuntu imana yandengeye ubwato ndimo ntibwagira icyo buba ndindaya ngiye no kuraguza urumva imana ukuntu ari nyembabaze ndagenda rero nsanga umupfumu yaje kuntegereza turagenda agura urwagwa turanywa akampa n'agatabi turara dutumura rimwe ryo mu nkono ntago nari nzi kuritumura ariko akangati wowe tumura gikururo ibyo twarayemo kugeza saa 9 yego saa 9 rero nari gusinyana amasezerano na shitani ngo kugira ngo oya we yambwiye ngo ndasinyana amasezerano n'umubyeyi Bikira Mariya hanyuma saa 9 zigeze urumva twaraye tunywa inzoga tunywa igikamba saa 9 zigeze azana agashusho ka Bikira Mariya azana n'ishapure arambwira ati rero dore niyi kaye ngiyi ugiye kwandika usinyire yuko amafaranga yose uzajya ubona guhera uyu munsi uzajya uyasangira n'umubyeyi Bikira Mariya ndabwira amu Bikira Mariya nta kibazo naye naravukiye mu Nyagatulika ndavuga ni mbego umupfumu mwiza we ukorana n'umubyeyi Bikira Mariya numva biranshimishije ubwo ngubwo arambwira ngo andika ngiye uwanyirigira Marcelina nemeye ko guhera uyu munsi amafaranga yose nzajya mbona nzajya nyasangira n'umubyeyi Bikira Mariya ndabyandika ndasinya mfasha agashusho ka Bikira Mariya gatoya n'ishapure nuko ndindira ko bucya mu gitondo nongera njya gufata ubwato ngaruka ibukavu yezi bukavu ndibwira rero kuva ubwo yarandasaze nyina ahantu hose nawe urabyumva akiramo imiti ama imiti nzajya nambara mu masutiya ahantu hose hanyuma rero birangije ndaza ngezi bukavu ndavuga rero icyaba cyiza nuko najya gushaka akazi ko mu kabari abakire bose bazajya baza mu kabari bakaba ari abanjye ndagenda njya gusaba akazi ahantu bita kuri Miretoire Kadutu maze rero kubona akazi urumva nakoraga ntaha buri munsi nkajya mu kazi tuvugana amadorari ijana nayo bagombaga kujya bampemba buri kwezi ariko ako kabari kabagamo n'amashambure no kuvuga ngo umukiriya wazagamo iyo yagukundaga mwarinyabyaga mukajya muri shambure akakwishyura amafaranga atari kumushahara ndangije akazi barakampa ngezeho nkajya mbona abakiriya ngiye nambaraga ubwenda bugufi urumva nago naburaga abakiriya kandi nari namunini kandi abakongomani ngo bakunda abagore banini ubwo urumva kwa gusangira amafaranga nzajya mbona n'umubyeyi Bikira Mariya ukuntu byagenze buri munsi nabonaga amadorari ijana narakoraga amasaha yo gutaha natahaga saa 5 z'ijoro nkomeze narakoraga nyine nkataha saa 5 z'ijoro. Saa 5 z'ijoro zajyaga kugera nyine idorari ijana ndifite. Mfite wenda n'andi madorari 10 cyangwa 20 ku ruhande. Mu kabari rero kari kegeraho nari ntuye ni club yari ihari. Yitwaga Parike de Prince. Iyo club ndayibuka. Niho nanyuraga mva ku kazi ntahaho nabaga. Navuga nari kuwagerayo nkamanza nkanywa y'icupa rimwe. Ubwo nagerayo rero nkasanga abantu bicaye kuri kontwari bari kunywa. Urumva mvuye kukazaho nkora nasinze inzoga nazihaze nta nyota inzoga mfite ariko ngo ngiye kunywa rimwe rya nyuma ubwo nagera nasanga bicaye kuri kontwari nkahera ku wa mbere ngo we baguhe 5 we baguhe 2 rya dolari 100 ryose nkayahamarira ubwo nkaba nsangiye n'umubyeyi Bikira Mariya gutyo nkatahana rya dolari 10 ryo kugura ibyo kurya wa mukobwa rero wagiye mu Buhinde akajya nyoherereza amafoto y'amafaranga buri munsi ngo reba ngo uyu nguyu natwaye akavuga amazina yabo reba uyu nguyu reba yo yarayakoreye iri joro amaze kugura ikibanza mu Rwanda kandi ntaramara yo n'amezi 3 wowe uraho ngaho uri muri Afrika ukanuye amaso wowe kuntu uri ninzobe rero nugera hano amezi 3 zaba yambwiraga ngo amezi 2 ngo nzaba narangije kumwishyura twe twaravuganye miliyoni 2 miliyoni 3 z'amanyarwanda nizo twe twaravuganye ari kumbwira mu mezi 2 uzaba amaze kunyishyura miliyoni 3 zanjye hanyuma utangire gukorera amafaranga yawe
noneho za nzozi zanjye zo kuzapfa ngo nguriye abana ikibanza cyangwa mbubaka inzu ndavuga nti ahangaha rero hari amafaranga ameze gutya niho ngiye kujya yarambwiye ko visa ari y'umwaka ndavuga nti mu mwaka wose nzaba narabaye umukire nzaza mpita nubaka inzu mpita ncuruza ndangije ndategereza ukwezi kurashira barampemba bampembye rero ndaza ngera mu Rwanda ni 2022 ntago ari kera ngera mu Rwanda kunyura ibugande ntago byari byemewe nyura muri Tanzania njya muri Kenya njya gutegereza rero itike na visa rero nuko nguko natangiye urugendo rwo kugira gute rwo kujya mu Buhinde nuko ndagenda njya ku kibuga cy'indege Nairobi nurira indege njya hehe njya mu Buhinde nsanga yaje kuntegerereza ku kibuga cy'indege cya New Delhi yezeyo nsanga yari yaranshakiye abakiriya kuko namaze nk'ukwezi kose nkorana n'abakiriya yaranshakiye ntarajya gutega ubwo rero nuko byagenze ntangira uburaya mutangirira mu Buhinde mubwo muri Afrika ndangizanyije nayo urumva ngeze mu rundi rwego ndagiye rero ndakoze ariko reka nkubwire gukorera satani n'ugushishikara niyo mpamvu njya mbwira abantu bagira ubuntu bwo kubona agakiza niba ushaka bashishikare mu gukorera Imana ubwo haba ari mu mvura uragenda umuntu wakujyanye bayitwa madamu madamu wawe nimba gushakiye umukiriya n'imvura ikagwa ugomba kugenda ku muhanda aho ufatira imodoka ukagenda unyagirwa ntago biba bimureba waba uri muri bya bintu by'abagore hari ibipamba baguhereza ukubitamo imbere ku buryo nta kuryama ndangije rero ndakora ukuntu rero mukora iyo mugeze wo mugurikaye wajya gukora bava gukora amafaranga mukandika itariki amafaranga mukandika ugasinya na wagasinya kugeza igihe yandi mwavuganiye azarangirira ugatangira gukorera yo kumufuka wawe yego igihe kimwe rero musaza wanjye arapfa hano mu Rwanda apfuye ndamubwira intero madamu ukuntu gahunda zimeze amafaranga make nohereze babona uko bashyingura musaza wanjye arangije arambwira ati rero reka nkubwire fifi nubwo wateka ibuye rigashya nta n'igiceri cy'atanu naguha ibaze kereka nurangiza kunyishyura kubera umunsi rero dutangira kubana nabi urumva n'ahantu twabaga n'ahantu najyaga gutegera hari kure yego ntangira kumubwira nti rero n'ahantu njya gutegera ni kure nta kandi nta nubwo mpitike iyo yampaga itike twakataga muyo nakoreye ndika makeya akuraho itike nimba nasamba ni ibihumbi bitanu akuraho nka 500 tukandika 450 mu ikaye yego ndamubwira nti rero yewe nshaka ko twimuka tukajya hafi yo ku kazi kubera ko amafaranga y'amatike ni menshi aravuga ngo ari ahantu tujya ku kazi haba yabakene ntago najyayo yego urumva yari afite amafaranga yewe yari umukobwa wa gatanu acuruje yajyanye abanyarwanda batatu nanjye ndimo n'abagande babiri urumva yari afite amafaranga kandi yari umwana muto nago yari yakabyaye urumva na we yari akubwiraga ati ngiye ndi impfubyi kandi nta n'umwana mfite ngomba kujya ngo urumva firigo yahoraga yuzuye inzoga none byagerana nijoro agashaka kugira ngo asige za nzoga ziri mu rugo ajye mu kabari kunywa rimwe na rimwe nkafata urufunguzo nkaruhisha kugira ngo atagenda kandi mu rwari inzoga adasesagura amafaranga rero ndamubwira rero wanze ko twimuka ariko urumva mfite umujinya wo kwa kundi yanze kumpa amafaranga musaza wanjye yapfuye ndamubwira rero njyewe ningenda nkajye wuza ntabwo amafaranga turi buyandike yego ndahita njya gushakamo ahantu ho kuba hafi yo ku kazi yego ndagenda ngira umugisha uwo munsi rwose ndayakorera nje ndayamwereka ndamubwira idora amafaranga ngaya ariko ntabwo turi buyandike arangije arambwira ati rero nutampereza ku mafaranga wakoreye ntabwo unyinjirira mu nzu yego ndamubwira nti nta kibazo aho hantu twabaga hari na tuwarete yo hanze harimo na dushe robine yaho ntabwo wayifungaga ngo ifungike neza amazi yarajojobaga niho nahise ngenda njya kwiryamira nanga kuyamuha nyine nirara muri tuwarete yego fata n'utuvideo ndaho muri tuwarete nuko nyuma naje kutubura ndangije buracya mu gitondo njya gushaka inzu yo kubamo hafi hano twategeraga hitwa Gatukrakabad njya gushaka inzu ndayibona ndimuka urumva iyo ubana na madamu ntabwo uba wemerewe kuryama waba uri muri gahunda ntuba wemerewe kuryama uragenda ariko iyo utabana nawe yego iyo ushatse uraryama waba uri muri ziriya gahunda ukiryamira ukarindira ugakira kuko hari amafaranga muvugana uzajya umuha mu cyumweru yego
hanyuma rero ndagenda ndibana tuvugana ko nzajya muhereza ibihumbi 10 bya buri cyumweru hajya nyamuha rero narekeye kumwishyura maze kumwishyura miliyoni 2 z'amanyarwanda yewe data we sigaje miliyoni 1 ubwo urumva ukuntu byaje kugenda ngiye kugera ahantu naje kubonera gakiza urumva ntago ngiye gutega buri munsi kandi internete mu Buhinde n'ubu ni nk'ubuntu ugura 250 ukayakoresha ukwezi kose guhamagara na internete 25 yego ukwezi kose urumva kubera ntagendaga buri munsi nabonye umwanya wo kujya njya kuri YouTube niyo mpamvu nabwira abantu ntibakagira ibintu basuzugura ahantu hose Imana ishobora kwagutabarira yego ubu nkanje nabonye agakiza kubera kureba YouTube noneho ngiye kuri YouTube mbona umuntu ari gutanga ubuhamya ngo Imana ngo yamukijije sida Imana ngo yamuhaye agakiza ndavuga ese na sida irakira ndavuga uyu ni umuteka mutwe yego ndikomereza ukeye bwaho ndongera njya kuri YouTube mbona umuma muba muri America yitwa Denise Denise bihiga afite channel ndamuzi uramuzi arimo kubwiriza ari kuvuga ngo rero ngo iyo ndwara urwaye ikomeye ngo Imana yayigukiza ngo haleluya ngo ubwo buzima ubamo ngo utishimiye ngo Imana yabugukuramo urugine ngo iyo ndwara urwaye ikomeye numva ninjye ari kubwira ubwo buzima urimo utishimiye ndavuga ni ninjye uri mu buraya kuko kandi mbukora nabwishimiye nshaka kugira ngo abana banjye nzabasigira akantu uzi ko ari njyewe yego mpita mfata nimero ye ndangije kuyifata rero ndamwandikira ndamubwirira Denise we nitwa Fifi ndi indaya ndi mu Buhinde yego niko kazi kanjye rero iyo ndwara wavugaga ikomeye ubu ni njyewe rero wabwiraga ndwaye sida kandi ubwo buzima wavugaga umuntu aba amatishimiye ni njyewe kuko ndi indaya mbikora ntabikunze yego Denise arambwira ati none se wemera ko Imana ishobora byose yagukiza iyo sida ndetse n'uburayi ukabuvamo ndamubwira nti ndabyemera arambwira guhera uyu munsi atura Yesu ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe nurangiza tujye dusengana Imana izakugirira neza byatura hanyuma tukajya dusengana rero iyo uri indaya hari amafoto upostinga buri munsi kugira ngo nyine ubone abakiriya ajya mpostinga nambaye utumini nimeze ukuntu nsa n'uwambaye ubusa Denise yabireba atari ko mwoka byaramwe noneho ndapfuye Fifi ko twavuganye kubiretse ayo mafoto wa postinze nagenda gute nabwira none se Denise ni nta postinga ndabona umukiriya gute si twavuganye kubiretse ndamubwira Denise umuntu wanzanye sindarangiza kumwishyura hano ntibatanga n'akazi ko mu rugo byonyine mu Buhinde nihuye n'abana bato mu muhanda urumwirabura bariruka bagira ubwoba bakagira ngo ni igisimba nibanze rero ntakazi ko mu rugo wabona mu Buhinde ndabwira Deni none ni ntasambana ndabaho gute arambwira ati rero ngiye gukomeza nkusengera Imana izagutabara tumaranye nk'amezi agera nko muri atatu arambwira ati rero dufata amasengesho dusengane yego ndamubwira nta kibazo bihuza nuko nagiye mu mihango nari bugende nari bugiye mu kazi ndasenga umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu numva turi buyasoze numva nta tubaraga mfite nagira akaboko gutya nkabona wapi kataka ariko nazahajwe nubwo ntaryaga nayakoze seke rwose yego kuko ari ambwe ngo Imana ari ikintu igiye kunkorera noneho ngiyewe numva ko iyo ukoze amasengesho nyine yo kwiyiriza ukarya ikintu biba bipfuye urumva nayakoze neza ariko ry'ubugoro urumva ikipfunyika cy'ubugoro none nageze mu Buhinde mpasanga ubugoro bwa orojinari abahinde bagira ubugoro buri orojinari kurusha ubw'abanyaki ndavuga inti ndasakiwe mbonye hari ubugoro bwa orojinari urumva nahoraga njunditse nahoraga ameze ngo yego nk'urya bombo akore waragomba hano hari haragendaniye ko kubera kurya ubugoro yego n'igihe utabaga ubufitemo nahoraga warandeba gukabona nsa nk'ujunditse barani naragendaniye ko urumva Imana itarankuye ahantu kure ntago ari kure cyane ahubwo ni kure bikabije yego ko Imana yawe noneho birangiye nagira gutya akaboko wapi kumi ni za whisky ubugoro ntarya wibuke yuko ndwaye na sida sinywa imiti aba data we nta kinini wapi ngo nari maze imyaka igera muri 9 nkanywa ibinini bya sida kandi ndwaye yego nkareba nta bicurane ndwara nta nkorora nta andanywa ibinini by'iki urumva n'ubundi nari kuryama nkisinzira abasirikare banshizemo
none ndavuga nubwo ndwaye reka nje kwa muganga mu buhinde rero iyo ugiye kwa muganga tuvuga urwaye ibicurane n'inkorora ntago bagusuzuma ibyo byonyine bafata ibizami bya full body buri ndwara yose yego urumva baransuzumye na sida na diabete na kanseri n'ibiki byose bansuzumye rero basanga diabete iri kuri 70 n'igice kimwe yego ndayirwaye kuri sida basanga ngo ni negative ndavuga muga ko sida ni negative byamaze imyaka 9 ndwaye sida yego muri Kenya baransuza umugabo agasanga afite abasirikare 19 urambira ngo ndi muzima gute ndavuga inongera ufata amaraso arongera arayafata nanone ibipapuro biza ngo ni negative kubera muri Kenya mambe mu Buhinde nimba ugiye ibyo bizami by'amaraso ntabwo bikorerwa ahantu ugiye kwipimisha ugenda uragenda nka mu gitondo amaraso arahandi hantu bayajyana ukasubira ni mugoroba kubifata cyangwa ejo nanone ejo nsubiyeyo ngo ndi muzima mpita mbwira Denise nti Denise we nuzi yuko bampimye bagasanga nta sida ndwaye mwoherereje bya bipapuro byose ndabimwoherereje maze kubimwoherereza arangu ati sine nakubwiye ko Imana hari ikintu igiye kugukorera ati ngiye Imana yari yabimbwiye ariko ntabwo yari yambwiye ko ari sida gusa Imana yari yambwiye ko ari ikintu igiye kuba ari igitangaza igiye kugukorera yego ubwo ariko narabayeho mu buzima bw'igikomere kuba ndwaye sida muri ubwo buraya nagiye mvura n'abagabo benshi bakankunda ngo nshaka ko dukora ubukwe yambwira twageza ku gihe cyo kujya kwipimisha nka mukwepa rero mbaho mfite igikomere kuba ndwaye sida yego ubwo rero muri ibyo bikomere bituma mbwira Imana mana nunkiza sida nzagukorera nzagukorera numvaga bitazashoboka numvaga ko bitabaho cyambere cy'abarokore numvaga ko babeshya numvaga ko badasengera sida ngo ikire ntabwo byiyumvishaga yego hagati aho nanone kandi ikintu nashakaga kuvuga abantu bajya mu bagore bajya gusambana bagura indaya bafite ibibazo nta ndaya ishobora kukubwira kwirwaye ntabwo bibaho none se yabikubwira akabura amafaranga gute ngiye iyo naguhererezaga agakingirizo kakanga narakwihoreraga cyane ugakora ibyo ukora icyo mfa n'amafaranga ibyo kuba nakwanduza cyangwa iki ntabwo byandebaga hanyuma rero birangije Denise arambwira ati rero korera Imana nk'uko wambwiye wayibwiye ubu ngubu ugiye gukorera Imana yego ndangije ndangira ndareba madamu sindarangiza kumwishyura inzumbamo ndayikodesha ndarya biragenda gute ndakomeza nkajya nisambanira yewe data we yewe ariko noneho mba careful kajya wikingiza nkajya nikingiza ano Denise yabireba akambwira ati ariko se fifi bite bya rimwe na rimwe nka muboroka Denise kugira kugira ngo atabone ibyo waposte zanjye narangiza bwacya nka muborokora urumva yuko Imana yarandenje yego hashize nk'ukwezi n'igice cyangwa biri nkize sida nibwo nahuye n'umugabo mu kabari arangura amaze kungura arambwira ati rero uri mwiza nari mwiza uri mwiza uburaya ni bukubere waje nka gutwara nkajya kukwigisha kandi kazi uburaya rwose butakubereye eta mvuga ni hey Imana ishimwe yuko uburaya mburetse ngiye gukora kandi kazi ubwo ngubwo uwo munsi twarajyanye aranyishyura gukurikiye rero nahise mfata imyenda yanjye njyayo yego ngezeho nsanga akazi agiye kunyigisha nakubwiye sikoro ayiwe uko ngo kubibira kuri mashini kwiba amabanke ibintu nk'ibyo nari nzi icyongereza yego gifatika ubwo ngezeho duhita dushinga ofisi mu rugo abanyafurika bose bazaga kumekinga koru aho ngaho mu rugo guhamagara yego ubwo nyine ubwo bwesikoro hari amafoto twakoreshaga ugakoresha ifoto y'umuzungu kazi kandika nyine ni Facebook ufungura cyangwa Instagram kandika yuko ufite company cyangwa ufite uruganda nyine ukigira umuzungu ukomeye cyane kandika aho nimba ushaka gukora ako kazi uri umufiye meri cyangwa uri umukobwa ubu nari nzi kwihinduranya amajwi nkivugisha nka nyina w'umukobwa cyangwa nkivugisha nk'umukobwa cyangwa nkivugisha nka papa w'umukobwa urumva washakaga amafoto umukobwa wajyaga kuri Instagram ugashaka amafoto y'abamodo bo muri Amerika ugashaka amafoto nk'umukobwa ari kumwe n'umuryango we yari kumwe na nyina atwaye imodoka ari guteka ugafata iyo foto akaba ari yo ukoresha yego hanyuma rero dukora ako kazi turiba twakora tukayagabana twakoraga turi barindwi abanyafurika batatu n'abahinde abanyafurika bane n'abahinde batatu yego urumva impamvu twashyiragamo abahinde urumva twibaga abahinde yego ukaba wakibwa na landlord uba hejuru w'abahasi kandi ukamwumutsa neza cyane
noneho rero igihe kimwe ndaryama ndota ngo imodoka panda gari yadufasha yego none mbona turi kumwe n'abantu bose dukorana mbona nibo turi kumwe yego turangije turagenda mbona turi kunyura ku gahanda kajyagaho dutuye yego imbere yacu hari station ya police tugeze kuri ako kayira kamanuka kajyaho nari ntuye n'uwo mugabo imodoka isa nkihagarara gatoya haza umuntu amfata ukuboko afatisha izinonoke byiri gutya ariko ntago nabonye isura ye aramfata nterura muri ya modoka anereka hasi ndangije mbona babandi twari turi kumwe barabakomezanyije bageze nkare hakurya kuri station ya police mbona imodoka yinjiye muri station ya police imbere yego numva umuntu arambwiye ngo urabona yuko bari bagiye kugufata ngo ugafungirwa hano mu Buhinde ngo ntuzongere gukora ubweseko sinabimubwira ndituriza ariko ubwo kigera mu Buhinde nari naragiye mu bintu by'impunzi niyita umukongomani urumva nari mfite ikarita y'impunzi y'urwaye sida rero hari abakugirira vuba vuba yego kugira ngo dosiye yawe yihute urumva nari kujya muri Amerika mu kwa munani kuko nari maze gukora interview yego none natashye mu Rwanda mu kwa gatandatu haburaga amezi abiri ngo ngende yego igihe kimwe nanone ndaryama ndota ndahantu mu muhanda wo mu cyaro imvura yaguye none yakarita yanjye ya UN igwa muri bya biziba nyitoraguye ngo nyihanagure irashwanyagurika imera nk'urupapuro ibudushwanye none numva ijwi rirambwe ngo jya mu Rwanda ujye kunkorera ariko urumva Imana nayo narayibwiye ngo nzayikorera n'inkiza sida n'ubundi nago nyikoreye ngiye kubana n'umugabo urumva ndi gusamba nanone nongeyeho n'ubweseko yego urumva ibyo bintu byose nongeye yego ariko Imana imbwira ku bweseko ngomba kubureka inciyemo nibyo byo kuvuga ngo ni ntahe mu Rwanda nje gukorera Imana niyo yanyisangira binyibwirira yego ubwo ndakomeje mbanye n'uwo mugabo none birangije wa mugabo Imana ibona nanze kuyikorera nkuko nayo ibibwiye yego uzi ukuntu byagenze wa mugabo yaje kuntera inda jewe ndishimye urumva mfite ibyangombwa byo kujya hanze yego urumva kandi ngo iyo ugiye ufite umwana ngo bibara amahirwe umwana ngo arishyurwa buri mwaka urumva nge narabyishimye yego kandi nari narageze aho n'uwo mugabo ndamukunda nubwo nari ndaya nagiraga urukundo nara umva yanda ntago nshaka kwikuramo arangije arambwira tutagiye muri Amerika byagenda gute urabona nabona itike yawe niyo umwana yo kubasubiza muri Afrika yari umu Nigeria ndangije ndamukwepa akambwira ati umunsi turajya kuyikuramo mu Buhinde rero gukuramo inda biremewe nubwo bifite amezi umunani uragenda bitayishaka bakayigukuramo ndamukwepa ukwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri mukwepa ukwezi kwa gatatu inda iragenda igera mu mezi atanu arangije arambwira ati rero ukuntu gahunda imeze niba udashaka gukuramo inda umvira ahangaha ndabyibuka icyo gihe nabiganirije mama dada mama dada nabonye ikiganiro ukimukoresha bwa mbere nabaga muri Kenya mama dada ndamubwira ukuntu ntitarambwira ati wibeshye uyikure murahita upfa ati Imana irambwiye ngo nuyikura murapfa mama dada arampamagaraga buri munsi akambwira ati humura Imana izagutabara ubivemo ni inshuti yanjye noneho birangije inda igize amezi atanu wa mugabo arambwira ati ibintu ni bibiri kumvira mu rugo cyangwa kujya gukuramo inda kubera yuko mama dada nabonaga asenga ibyo yambwiraga numvaga nyine ari byo yego ubwo rero urumva nahisemo kujya kuyikuramo nzi ko ngiye gupfa urumva nahisemo gupfa yego nandikira mu rugo hari mubyara wanjye wagiraga WhatsApp ndabandikira mbasezeraho bose tutagenda tujya kwa muganga tujya kuyikuramo yego tuyikuramo ngeze mu rugo mbona ndi koroherwa mbona ntacyo bitwaye nyuma y'ibyumweru nka bitatu ndakomeza ndava nkakomeza ndibwa hano ubwo Imana twasezeranye ko nzayikora n'inkiza sida nanga kuyikorera ubwo rero naho byaciye kugira ngo ndware kanseri naragendaga naba ntambaye ikariso inyama zikavamo zigatakara nyababyeyi yaraboze ngiye guca mu cyuma barambwira ngo nyababyeyi yawe yaraboze hasigaye mu dupande duto agapande gato kuko buri munsi zarasohoka nuka kubera umugabo yari afite amafaranga yaguraga amasabune yo kugira ngo nkarabe n'amaparufe kugira ngo ntanuka kandi ntiyari kunyirukana kandi ndari we wayine yari nawe wampatirije kwikura ndangije bakimara kumbwira ngo ndwaye kanseri nibuka yuko nabwiye Imana ngo nigize sida nzayikorera yego
narangiza nkanga kuyikorera ndangije nsezeraho wa mugabo ndamubwira intero wa mugabo urabizi ndagukunda ariko ngiye gutandukana nawe shakira amafaranga njye kwikodeshereza inzu ngiye gukorera imana ariko ubwo hagataho narasengaga urumva nari narakijwe ariko ntakijijwe neza ubundi niriraga ubugoro inzoga nkazivaho nk'icyumweru ubundi nkazisubira konyo gasubiraho none naba ndi gusenga uwo mugabo akambwira ngo rero ujye ujya gusengera hasi ya stairs ngo ntukavuge Yesu yego noneho kandi uwo mugabo ubanza harajyaga ni kuzima kubera yuko hari ahantu yashyiraga bibiliya muri salo agacana amabuje y'amoko atandukanye yarangiza akambara ubusa wenda ndi nko mu gikoni ndi guteka habona acanye amabuje kuri bibiliya yayizengurukije yarangiza akambwira ngo baby ngo don't worry this is my culture hamubwira se ni culture y'aba Nigeria nuko mukora ngo ntugire nyine ikibazo ngo niwe muco wacu niko yambwiraga njye nkabifata nk'ibisanzwe habaga hari whisky ndi kwinywera ubugoro njunditse iyo ubugoro bwashiraga yarabyukaga na saa munani akajya kumpigira ubugoro kandi yaba yagiye kuko twe twarabivuganye wagomba kunywa urumogi njyewe nkarya ubugoro yaba tirimutse gato nkajya ku rumogi rwe nkatumagura agasanga narumeze atazi ko nanjye ndumwe ubwo yaza nkahita njundika ubugoro akagira ngo narumogi namwe agasanga ijisho ryatukuye ubwo ngubwo rero wenda abashute baba bamusuye cyangwa nanjye naba nabonye amafaranga ubwo feri ya mbere naguraga kokayine urumva kokayine ubugoro urumogi urumva ukuntu nabaga meze yego hanyuma rero ndamubwira ntabwo nkishaka kubana nawe ngiye kwikodeshereza ariko yanzu nabagamo njya kubana nawe nta muntu wari wakagiyemo n'ibikoresho byanjye nari narabibikije urumva niyo nawe ngenda njya kubamo ndagenda mbamo nkajya nsenga ariko ubugoro mburya urumva gusambana ndabiretse ariko ya kanseri n'ubundi bya bindi niko bimeze ndangije mbona umuntu ubita Fabrice ufite bohorwa ajya mbona ngo arasengera abantu ibikeri bigataruka ndabwo ni umuntu nawe urumva Denise kubera gukora ibyaha nabaye nk'umwiciyeho twaravuganaga nayo yaranyandikiraga Denise mu gitondo saa sita na nijoro akambaza ngo umeze ute tugasengana ntabwo yigeze andeka none Fabrice ndamubwira intero Fabrice banyandikiye kumbaga ndwaye kanseri none ndamuha ubuhamya ukuntu bimeze byose nari indaya imana nkije sida ndabimubwira byose ndaje ndabwira intego ndwaye kanseri wambabari ukamfasha ukambwira iriya imana nkijije sida ikankiza kanseri none uko ndahita nyikorera Fabrice arambwira ati rahirama ni kukuboko birahire kurahita ukorera imana ndakumanika kuri video call niho twavuganaga ndakumanika ndavuga ni rwose nzayikorera n'inkizi kanseri turasengana umunsi wa mbere akambwira ngo fataho uri kubabara nka hafata yego urumva umaze ute nabwira ntabwo ari kundya cyane twasenganye nk'iminsi itatu kuribwa birashira bya binyama byasohokaga biragabanuka akajya haza amaraso asanzwe yego ariko ntegereje randevu yo kubagwa yari itaragera none nagejeje igihe cyo kujya kubagwa nta maraso akiza ntakiribwa ngeze kwa muganga mbwira muganga rero muganga manza wongera unsuzume kanseri mbere y'uko mumbaga ati sese tubona ufite ibipapuro byerekana ko ufite rendezvous kubaga uyu munsi barongera ndakomeza ndabahatiriza barongera baransuzuma bapimye basanga na kanseri ndavuga nicyo rero imana ingijije na kanseri baba data we ndavuga nti imana irashoboye nuko nafashe icyemezo rero cyo gukorera imana korera imana ariko wibuke ko ndi mu Buhinde nari ntunzwe no gusambana amafaranga nishyuye inzu amezi abiri yararangiye urumva narakize umuntu umwe rero arampamagara twakoranye nkigera mu Buhinde ibiryo byaranshiranye nta kintu na kimwe mfite umuntu arampamagara ati fifi ati how are you ati rwose ni njyewe ati kuki wabuze ati rwose nagaturuka mwe ndaguha bitanu imana ngiye kwicwa n'inzara rwose ngiye kubikorera iryonyine mbona ukonje umuntu ndamubwira nta kibazo ngwino araje ino ugiye gusambana nyine uburyamye nuko ndaryama nitegura gahunda yashyiraho agakingirizo agiye kugira neza ngo atangire uko nakaryamye gutyo nuko nagumye uko nakameze gutyo nuko nagumye yego mpita mbapararize ahantu hose no kunyeganyeza umunwa biranga kuvuga biranga yego
wa muntu nawe abibonye gutyo warundi hejuru ahita ahaguruka yirukanka arasohoka yambaye ubusa nabaga kuri floor ya kane ariko ntiyagiye mu muhanda agumye hasi kuri stairs umu pasteur ntago navugaga ariko narumvaga muri mu pasteur wese mpamagaye wo mu Rwanda abo twajyaga dusengana nyine telefone nimero compose na Fabrice naramuhamagaye bose ntago bikunda biranga nibuka yuko Fabrice ari umumama yari yarampaye w'umukozi w'Imana wabaga mu Buhinde mwandikira message kuko nago navugaga ndabimubwira arangije ambwa ngo fata telefone ushire ku gutwi hanyuma aransengera ndabimubwira ukuntu bingendekeye aransengera nsabira Imana imbabazi bigezeho minota 40 nibwo natangiye kumva nibwo natangiye kuvuga kubumbura umunwa narumvaga ariko navuga ninoshe gutya nyeganyeje hano gutya numva hari gukora yego nyeganyeje amaboko kwa kabaye gutya ngize gutya biremera ho mwisaha imwe ndongera mba muzima ndi gutera hazahareruya wa muntu uri hasi wagiye kwishogeye wambaye ubusa nibwo azamutse ambwa atakira nibindi bihumbi bitanu rwose ati nigendere ndamubwira nti naya yandi wampaye ngari yayafate nta mafaranga yo mu maguru yange nzongera gufata mu buzima bwanje nuko rero nicyo ngiki Imana yakoze nko kumpa gasopo kutazongera gusamba fata icyemezo gutyo yego maze gufata icyemezo rero ntekereza uburyo nzatahamo biranyobera nibwo mbwiye Fabrice nti Fabrice rero ngaho mbwira ndataha gute ko ntashobora gukorera Imana ndi hano mu Buhinde Fabrice arambwira ati ronziranye n'abanyamakuru benshi reka nkushakira umunyamakuru hanyuma mukorane ikiganiro abantu nibabibona bazagufasha ubonete icyo utahe ampamagarira Pasi w'Imanuro TV Pasi dukorana ikiganiro ambasade ikibonye y'u Rwanda mu Buhinde irampamagara nari nconje ntaheruka kurya inzu amezi inzu yararangiye nibwo rero bampamagaye kuri ambasade barambwira ngo ninjeyo barambwira ngo njyane na pasiporo yanjye ndabwira intero pasiporo yanjye madamu ntayo yampaye ariko yatashye mu Rwanda hari umuntu yayisigiye tuvugana yuko nzajya mushyira amafaranga namara kurangiza amafaranga twavuganye bakayimwe yego ariko nanone akaba hari indi groupe nabagamo y'indaya iziba muri Congo iziri mu Rwanda ahantu hose bivuga muri ya groupe na madame wanjye yibagamo baramutuka bara oya ntago yibagamo ahubwo habagamo abantu b'inshuti ze icyo gihe yari ari Dubai yego yari yaraje mu Rwanda ava mu Rwanda ajya Dubai baramubwira ati nushaka kumuhe passeport ye barakwica ati kandi fifi yabivuze nta mikino agira nibwo rero yahamagaye uwo muntu aho yari yarayisize njya kuyifata njya kuri ambasade ntwaye passeport bambaza uko naje mu Buhinde urumva narabivuze ntago nari kubihisha yego nubwo abantu banyitwayeho umwikomo ngo kukina mushyize hanze ngo wantwaye nose bari kubimbaza nkavuga ko nagezeyo gute barabimbaza ndabibabwira uko nagiye mu Buhinde byose barangije bangurira ibyo kurya ntago nigeze nongera kwicwa n'inzara banyishyurira n'inzu rero hari igipapuro nagombaga gushaka kinyemerera gusohoka mu Buhinde kubera ko vizanjye yari yararangiye icyo gipapuro cyabonetse rero hashize amezi atatu muri ayo mezi atatu rero ambasade niyo yanyitagaho kuri buri kimwe cyose hashiraga nk'icyumweru ntanabavugishije bakanyihamagarira bakambwira ati Marceline bite kudakoma umeze ute nkabwira ameze neza bakambwira bati fata imodoka uze hano kuri ambasade nagenda tugaganira bakanganiriza abakozi bakora muri ambasade bakambwira bati rero impamvu tuba tuguhamagaye ni kugira ngo tukuganirize kugira ngo tiheba bakanterera story tukaganira yego narangiza bakampitike nkataha bashimira cyane hari uwitwe Mire n'undi ntago mwibuka izina na abana beza numbaza umutima bafite ukumeze bamfashe neza ku buryo ntashobora kubikubwira rero Imana iha umugisha abakozi ba ambasade y'u Rwanda mu Buhinde na ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde mbese ni abakozi b'Imana bateye ubwoba yego ntago ari hose ntago ari henshi wabona abayobozi bita ku muntu gutyo ibaze ukuntu banyitagaho ndi indaya kandi uri indaya uba wasebeje n'igihugu cyane n'ubundi ariko kubera yuko Imana igihe cyanjye cyari kigeze cyo gutabarwa Imana yarabankundishije barankunda urukundo ntashobora kugira yego ni Imana rero yabikoze rero ndabashimira cyane aho bari babyumve ko umva mbasabira ijuru buri munsi ntago nshaka kujya gusenga ntabasengera nukuri nshimira n'igihugu cyane rero igihe cyarageze igihe kimaze kugera igipapuro kiraboneka yego abandi nongera gushimira nanone ni Libre
urwego rwa RIB rwo mu Rwanda. Yego. Umushinjacyaha cyangwa umugenzacyaha wakurikiranaga dosiye yanjye. Ni umudamu Imana imuha umugisha. Igihe namwandikiraga cyose yaransubizaga. Akambaza ukomerewe. Imana imuha umugisha. Amen. Ngeze mu Rwanda twarabonanye inshuro nyinshi Imana imuha umugisha. Nabonye ari umurokore n'ukuri azagira. N'ukuri. Hanyuma rero igihe cyarageze igihe cyarageze nyine cyo gutaha mu Rwanda. Ibipapuro byabonetse. Yego. Ambasaderi arambwira ati rero mbere yo kuko tukujyana ku kibuga cy'indege umanze unyure hamwe. Nyura kuri ambasade. Ambasaderi arampobera arambwira ati rwose ungana n'abana banjye ati humura ntacyo uzaba aranyicaza ngira inama. Urumva nahoberanye na perezida. Cyane. Ibaza kugira ngo uburi umunyabyaha bigeze aho ngaho umukuru w'igihugu aguhobere kukwereka yuko agufitiye urukundo. Urukundo banyeretse sinshobora kurwibagira. Yego. Arambwira ati humura uzabaho. Ati kandi umwanzuro wafashe ni mwiza. Ati uzabaho ntugire ikibazo n'abana bawe bazaba. Ati wowe ugenda ukorera Imana nk'uko yabikubwiye. Angira inama arangije banjyana ku kibuga cy'indege. Ubwo nagombaga gufatira indege inzana mu Rwanda mu Mumbai kandi nabaga mu Yudeya. Yego. Umwe muri ba bagabo nyine bakora muri ambasade niwe wanjyanye arambwira ati rero singomba kuva hano ku kibuga cy'indege ntaramenya yuko uriye indege ikujyana mu Mumbai. Yego. Ati aho uzajya ugera hose hano uvuye hano nkusigiye ujye ufata agafoto ugere unyoherereza ati ngeze ahana nkabikora. None ngeze ahantu mfatira indege ahita ambwira ngo wawu ngo ntureba ngo kubikoze neza. Umva numva ndishimye barantetesheje ku rwego ntashobora kubikubwira. Nurira indege njya mu Mumbai gutyo. Ngeze mu Mumbai satana aransaba. Yego. Urumva nabaga mu bintu by'impunzi. Ubwo aho naho Imana yarandengeye. Yego. Imana yavuze ngo yego ntagishobora guhindura umugambi wayo. Noneho ya nimero nari natanze mu mpunzi niyo nakoreshaga niyo nari mfite. Kandi ugiye mu bintu by'impunzi ntabwo werekana ko ufite ibyangombwa. Yego. Ubitsimba hano. Ngeze ku kibuga cy'indege mu Mumbai bahita mu Mumbai bahita bankubita muri gereza bamfungiyemo nk'amasaha oya nk'isaha imwe n'igice. Noneho ngiye kubera yuko nari nzi ko ndi kumwe n'Imana ariyo nkareba ibintu byose Imana yankijije nkareba ukuntu Imana yabanye nanjye navuga inti aba bantu nubwo bamfunga ariko byanga bikunze ntabwo indege iri bunsiga. Yeah. Ubwo bankize muri gereza ntabwo ari gereza nyine isanzwe ni mu nzu bagushyiramo bakegekaho. Hahita nurumbukamo nkagenda nkasanga abapolisi nkababwira nti nicyo kibazo gihari. Urakumenya ururimi ni byiza. Yego. Nicyo kibazo gihari. Ikibazo gihari mumbaze mbasobanurire aho kugira ngo mwongorerane. Nyine niyemeye. Yego. Bakambwira bati wowe subirayo nkasubirayo hashira iminota itanu nkongera nkasohokamo nkabwira nti bite byanyu ariko indege igiye kunsiga mumbwira ikibazo gihari nkibasobanurire. Igihe mwarebeye muri izo mpapuro ibazi ukuntu navugaga. Barangije ngo birakemutse. Ngo birakemutse ngo ngaho genda nsanga nyine indege ntago yansize ariko ubwo wa mu papa wanjyanye ku kibuga cy'indege. Yanze kuryama araye yicaye. Arambwira ati ndaryama ari uko umaze kurira indege. Ufotore ifoto yereke kuyicayemo. Yego. Urukundo nk'urwo ngurwo atari Imana yo mu ijuru. Ibikoze rubaho hari ahantu warwumvise. Ntabwo rubaho urwo ngurwo. Data umva mwa bakozi ba ambasade Imana izabaha umugisha izabahe n'ijuru nicyo mbasabira buri munsi. Ubwo rero naratashye ndaza ngera mu Rwanda. Ngeze ku kibuga cy'indege Marceline karibu nkabona abapolisi nkavuga nti he bariya ninge baje gufata ubwoba bukanyica. Karibu nkavuga nti he buriya bari kunsekera kugira ngo babone uko bamfata neza. Bakampobera nkabona icyore. Banyereka urukundo ngeze mu Rwanda mbese sinzi ukuntu nashimira igihugu cyanjye. Nshimira perezida wa repubulika. Yego. Ahubwo nenda no gukora ubukwe. Umva nzakuzanira perezida. Nzakuzanira ubukwe. Cyampaye nka data. Umugabo wanjye mukwereka. Urumva mwereka abanyarwanda. Njyewe ndi hano kubera abanyarwanda. Ndi hano kubera igihugu cyanjye. Iyo Imana itabakoresha ngo bemere kumvira Imana. Ubungubu mba narapfiriye mu Buhinde. Kandi mu Buhinde umuntu apfuye baramutwika. Yego. N'umuryango wanjye ntabwo wari kunkingura. Ubwo rero kubera yuko Imana yampaye fiance. Nzagaruka nereke fiance wanjye isi yose. Yego. Abantu barebe ko Imana igira neza. Ni ukuri pe.
Nari narabwiye Imana nyine ngo izampa umugabo ukijije. Tagakiza umva. Kari ku rwego numva nifuza cyane. Hanyuma rero ndaza ngeze ku kibuga cy'indege nsanga Impanuro TV yaje kundindira ku kibuga cy'indege Kanombe. Nari narabwiye Imana nari narahize umuhigo ngo ningera mu gihugu cyanjye. Nkabona ngeze ku kibuga cy'indege. Nzapfukama mu kibuga cy'indege ntere haleluya zirindwi. Yego. Ubwo rero kamera ku kibuga cy'indege abantu baje kurindira abantu ate se uriya ni muntu ki tureba abantu amakamera yaje kureba n'ibiki byose abantu banyibazaho bakandeba none ndagenda ageze muri parikingi niho napfukamye ntera za haleluya ubwo rero dutangira umuhanda wa Kigali Kayonza Pasi Impanuro TV Imana imuhe umugisha aho njya gusabira buri munsi turagenda tugera iwacu tugenda mu muhanda mbaza dukora ikiganiro paka tugeze iwacu yego urumva nimara kureka gusambana ubwacu babagaho kubera yuko naboherereje amafaranga birumvikana noneho hakaba hari n'inzu nazo natangiye kubaka yego ariko itari yarangiye yego nimara rero kubireka narababwiye rero mubeho uko Imana ibishaka urumva nabakodesherezaga n'inzu babamo yego Mujye muri yanzi tuzuye kubera yuko ahantu nakoraga amafaranga ntago nyakora ubwo bavuye mu bukode bajya muri yanzi tuzuye ibyari bitafari gusita nasakaye hose urumva Impanuro TV twaragiye tugerayo tugera mu rugo rumeze gutyo tugerayo bakorana n'ikiganiro na papa mama ari yarapfuye ntaramushyinguye yapfuye nawe ndi mu Buhinde napfushije musaza wanjye na mama yego kubera mama apfuye arwaye imyaka 17 yapfuye afite ibiro 8 twese dusaba ngo yabe Imana yamucyuraga yego ubwo nuko rero byagenze ngera mu rugo ndibuka pasi yarambaje ate se ubuzima warubaye matuzemera kuba hano hantu muri bitaka ndamubwire numva nkubwire nzahaba rwose kuko ntago nihamagaye n'Imana mpamagaye izampa imbaraga zo kuba muri ubwo buzima yego nageze mu rugo inzara ibamereye nabi batungwa n'igikoma cy'akawunga bagashyiramo umunyu w'inka hari umunyu w'inka usa n'umwe yego niwo rero wabatungaga niwe bashyiragamo sanga kakana kanje gato yakarwaye bwacyo ubwo pasi tujyana no kumva ya mama aho bamushyinguye ndahareba nuko bigenda gutyo yego ndaza ngera mu nzara iteye ubwoba ariko nkomeza gukizwa iwacu bari barakodesheje umurima ahantu harimo utwumba atari bwo tugishora kugerayo wagendaga nk'isaha azinduka niziritse agatenge mu nda nako nta n'agatenge nagiraga nambaraga y'amapantaro azamuka n'isuka njya gukura twa twumba ati nagera mu murima guhinga se ndabizi nawe nubwo nzi n'ubu sinzi ukuntu bahinga nagera nkasanga abantu begera aho bari guhinga nkabinginga bakankurira twa twumba ati nkatuzana twari tumeze nk'utuzi nka duteka tukaturya nuko tubaho gutyo ariko nkomeza gusenga Imana gusa Imana yari yarambwiye ati wowe nkorera ibindi ntago bikureba ibindi uzabimbaza yego hashize nk'ukwezi nibwo umumama umwe uri muri Amerika yanyandikiye no ari muri Amerika aranyandikira arambwira ati rero nakurikiye ikiganiro cyawe none iyo nzu iraburaho amabati angahe ko imvura yenda kugwa iwanyu naje ari mu kwa gatandatu yandikiye mu kwa karindwi ko imvura yenda kugwa iwanyu haraburaho amabati angahe kugira ngo muyisakare ndangije ndamubwira ni rero nubwo uri kumbwira iby'amabati inzara itumereye nabi yego arangije arambwira ati rero reka manze mbagurira ibiryo aramanza tugurira ibiryo araduhahira yego cyo genda ngura inyama ngura umuceri ngura ifiriti urumva ntago naherukaga akanyama nagaherukaga nkiri mu Buhinde naherukaga zazi ndamusade yangaburira yego disi kandi mu Buhinde ibiryo bibayo ni inyama nizo mboga zibayo yego urumva naziryaga buri munsi nari maze ukwezi ntarya inyama nkumva maze imyaka myinshi yego cyo gihe narariye namaze iminsi itatu ndi kudiyara no kuruka kubera kurya nariye inyama n'igifiriti ndahaga mbese yego arangije ati rero ibiryo mwabibonye ati rero nako ndabyibutse n'imvura igiye kugwa ayo matafari yagwa ati nkorera fagitire amafaranga bisaba tugashyiraho umucanga kuri iyo nzu tugasakara tukanashyiraho inzugi nta nubwo yari ikinze mu madirishya hari harimo ibitafari nari narubatse inzu nini ifite ibyumba bitandatu urumva ari nini cyane yego ndamubwira bigera muri miliyoni imwe na magana atatu icyo gihe ahita yohereza miliyoni yego da
ubu inzu y'iwacu usibye haraburamo gupavoma haraburamo nibyo no gukinga ibyumba ariko uyirebeye inyuma rwose ubona ari inzu y'abantu b'abasirimu mare ya mugasantere k'iwacu Imana ibigenza gutyo urumva muri icyo gihe bubakaga ayabafundi naragakora noneho ya mafaranga nimba ari kuvoma amazi akenewe nabyuka gasaa 8 yego nkavoma bugajya guca mvomye nk'amajerekani b'umuhanda hanyuma rero ubwo ayo mafaranga akaba arinjiye nimba ari uguhereza ibyondo kuko bamanje guteramo ibishahuro n'imbere n'inyuma nkahereza ubwo amafaranga akaba arinjiye urumva yaratwubakiraga nibyo kurya byashira akaduhahira yego hakongeraho nayo ngayo ngiyayo ngayo nakoreraga nakoreshaga mu gutega njya mu murimo w'Imana urumva narakomeje ndasenga ntago nigeze ncika intege hanyuma rero inzu irarangira kuva icyo gihe nyine kugeza ubu ngubu naho ngaho inzigeze yego birangije rero nkomeza gusenga urumva ayo ahantu hava ayo mafaranga ntago horoshye urumva ayo ngayo yohereje nayo kubaka inzu ntushyireho ayo yahahishaga buri munsi urumva ayo mafaranga ari menshi kuko iwacu nta sambu tugira kandi papa kubera ari umusaza aho agiye gushaka akazi k'ubufundi nibyo yakoraga bakakamwima ugasanga niyo mpamvu twicwaga n'inzara tukaburara tukabwirirwa aho ngiye gusaba akazi ko guhinga kubera ukuntu nasaga nari ntaracuya bakakanyima ngo ni ukubatobera umurima yego ubwo rero ubwo iyo mibereho yose inzu ikimara kubakwa kuburara no kwirirwa no kubwirirwa birongera biragaruka hacishamo hakajya nk'umuntu unyohereza nk'icumi cyangwa 20 gutyo gutyo yego nonge twongeye kuzahuka umwaka ushize hari mu kwa 12 mu kwa 12 icyo gihe inzara yaratwishe neza burundu hari umusozi rero nari naragiyeho njye kubona uriya muntu watwubakiye inzu mbona habaho imirimo y'Imana yego uwo musozi rero niwo nakundaga kujyaho buri gihe no kugira ngo umuntu anyoreze iryo 10 izo 20 ntago nayabonaga ntase niyo mpamvu nshaka kugira abantu mu gusenga hari n'izindi yego abantu nibakunde gusenga kuko gusenga harimo ibisubizo mu kwa 12 rero mfata abana tumaze iminsi ibiri tutari abana ndabafata ndavuga nti rero wa mana uriya musozi wawungabuririyeho uriya musozi udukura mu binompori byararaga bimanukira rero bano bana ndabakuzaniye nimbagezayo yego mana nimba kuzanira urunguruke mu nda zabo urebe ko nta kintu kirimo yego ndakugende ndababambitse ndavuze imbana banje tugende tugeshira umuteto uko musozi bawite yego tugeze wambwira abana rero aho hantu uramanuka ukongera ukazamuka iyo umanutse ukazamuka ukoze amasengesho y'iminsi itatu hanyuma ndagenda umukuru warahamanuka aranahazamuka biremera gato yakagezemo hagati kubera n'inzara karashushumuka ndangije nahagaze gutya ndareba ndavuga imana njye umwana wanjye koko n'ukuntu wamurinze kurwara sida imana urabyemeye yuko apfa ibaze ko yavuye nkahagera nk'epfiri yikaraga yego aho umusozi urangire hasi mu gikoni usibye kwino yakomeretseho gato nta kintu yigeza yego ndangije ndabwindi rero baby ntiwongere kuzamuka hano wowe genda wicare mukuru wawe aragusengera hari kuwa gatandatu ku cyumweru haca mu kuwa mbere mu gitondo umuntu aranyandikira uri muri Amerika yego w'umurundi kazi yego arambwira ati rwose ati Marceline nakurikiye ikiganiro cyawe ati nimero yawe nyimaranye nk'amezi atanu ati none rero ndumva nshaka kukugurira ibyo kurya by'umunsi ugaburira abana ndavuga indi haleluya mana mvise gusenga bya byo kurya by'umunsi umwe nagiye kubona mbona n'ibihumbi ijana ngiye baba dato ndavuga indi mana ndagushimiye ko wumvise amasengesho arangije tambwira ati none se ubwo nese ngenda kubera ngewe nikundira ntago nkunda kurya cyane ariko nkunda kureba ibiryo biri hari ndese ngenda ngura umufuka w'umuceri uwa kawunga ibishyimbo indagara ibintu byose inyanya ibintu byose nguramo n'akanyama nkakunda kubi nubwo kukabona biba bitoroshye ndangije ndahaha ibintu byose nshyiraho uwo munsi nyine aranambwira ngo none se ngo mwatanze mituweli ndamubwira ntabwo turayitanga rero akira aya mafaranga utange mituweli nurangiza ugure n'agatenge ujye ukenyera urumva imirimo y'Imana yego
hari mu kwa 12 gushira mu kwa mbere ubwo ngubwo twongera kuzanza mu kagurutyo birangiye arambira ati none se ko wavuze yuko turi ahantu impande ya gasantere nta kintu wabona wakora ku buryo wajye uhakura amafaranga yo guhahira abana ndamubwira ni rero ku gasantere ntuyeho nta restora zihari yego rero iki cyaba kiza mbonye amafaranga yo kugura ibikoresho nayo gukodesha inzu nayo kurangura byacamo yego arambwira ati se wakenera ibikoresho byange ndandika amateremusi amasafuri ibiki byose ariko ubwo hagataho yagiye ku kazi yereka ikiganiro umusaza bakorana nayo w'umurundi abarundi imana ibaha umugisha bagira umutima wo gufasha ubwo barifatanyije nyine bangurira ibikoresho bya restora amasafuriya amateremusi ibikombe amasahane imitozo yo kujya nkora ikivuguto amadobo amabase ndagura ibintu byose ndangije rero barambwira bati rero ibikoresho kuva yabonetse reka tugushakira amafaranga icyo gihe nahise nishyura n'inzu yo gutangira gukora yego ngo banyoherereza amafaranga nyine yo kurangura restora ntabwo ibigoye none amplis yo mu cyaro ibihumbi ijana biba bihagije kurangura yego ubwo ngubwo ndangije ariko hagati aho nkaba naragiye gusaba inkunga ya VUP imwe bahabakene yego noneho ngiye kuyisaba itinda kuza iyo nkunga nyibona abo bantu kubera twe twaramaze gusinyura yasinyira ibihumbi ijana urayasinyira ukuzuza ibipapuro byose iyo nkunga iboneka ayo mafaranga aza abo bantu nyine baramaze kugira gute kunyoherereza nyine ayo yo gutangira yego ubwo rero ntangira gucuruza gutyo restaurant nshaka umukozi hajya musigamo tukabarana nyine nkamubwira ngo nuzajya ugurisha mujye wandika urumva ngewe nakomeje gukora umurimo w'Imana nimba yarandikaga ntumbaza nimba twaranguje ibihumbi 30 akanyereka yuko yacuruje ibihumbi nka 18 kandi ibiryo byose byashize nkongera nkabwira ba bandi bakongera bakanyoherereza nkarangura mbona ndi guhomba ariko najya gusenga Imana ikambwira ngo icaka mu murimo wayo niyo mpamvu nabisigiraga umukozi nanga kubibamo yego umukozi aragenda arancucura neza burundu ndangije ndavuga ariko ubwo ni nako ndi kwishyura yanguzanyo ya VUP ubu mbasigayemo 62 umva ndi gutitira ubwo niko ndi kugenda nishyura na yanguzanyo niko ndi guhemba umukozi ndangije ndahomba neza burundu najya gusenga ngo ariko ngo ko Imana igushaka mu murimo wayo uri mu biki umukozi rero naje kumwirukana nje kumwirukana nsigara nikorera yego gusenga tsa nkubyibagiwe yego nkabura n'umwanya wo gusenga ku manywa mu rugo nkaba ndi mu masafuriya Imana irambwira ati njyewe nkukiza sida nkagukiza kanseri nkagukura mu buraya nibyo twavuganye ko nza kukureba nkagusanga mu masafuriya nari nagiye mu butayu bw'ikabuga ni mu minsi yashize yego umuhanuzi arangirukanka n'ishyamba ryose ndirukanka Imana ifite ifuhe ngo nkusanga mu masafuriya nibyo twavuganye bihura nuko nahombye nta n'igishoro mfite ndangije ndavuga reka nongere mbyuke Imana ijye inshaka buri munsi mbona yego rero kugeza aya masaha nshimye Imana ko nkiri mu gakiza kayo nshimye Imana yuko ntigeze subira mu byaha nk'uko abantu bari babyiteze indaya zose nagiye nakijwe zimbwira ngo igihe kinini ndamaramo n'ukwezi kumwe ariko nshimye Imana yuko kuva ngeze mu Rwanda hashize umwaka n'ukwezi yego nshimye Imana yuko ikikomeje kundindira mu buntu bwayo no kugwa no kuba igushoboje kuyihamya nabyo ni izindi mbaraga hanyuma rero ntabwo nibuze kukwaza byinshi kuko wabisobanuye neza ahubwo nangiye kukwibariza ubukwe buri ryari ubukwe se ubukwe rero Imana yarambwiye ngo ngo dutangire umushinga w'ubukwe yego ubuse Imana ize igiye kuguha umusore ukiri umusore cyangwa wigeze gushakaho umusore ukiri umusore oh yes ndabikubwira inyuma ariko cyangwa nta makuru afite abarozi baba bahari ntago na cyangwa nta makuru afite yuko wigeze kugacisha yose arafite ahubwo arambwiye ngo ninzajya ntanga ubuhamya nkavuga ngo
ngo narindaye ngo azajya mbwira ngo ngumamo haleluya reka da cyampaye none se wagize ngo none se atari imbaraga z'Imana yankunda ntabwo yagukunda pe yagiye gusengera ku musozi wafumbwe Imana iramubwira nawe yarari gusengera umugore Imana iramubwira ngo ku munsi w'ejo nzakwereka umugore wawe nange rero ngiye gusenga yego numva umuntu arambwiye ngo hari umusozi witwa ku rutare ahubwo rero sheri wanjye ngo muranaziranye namuhaye na nimero zawe muri iminsi ambwira ko yahoza zifite reka se umwahuriye nimba ari mu majyepfo muri gusenga reka da abona ubona umutumisha ubwo nabyumvise umutumisha afite amavuta ubwo se si nabo twari twazanye Kigali harahantu ubwo se si bya bindi by'ubuhanuzi bari gukora ikiganiro harantu yari yagiye kuvuga Imana ariko yamaze gutaha yansize yawe pori none se ubwo ngubwo ibyo si bya bindi abahanuzi bajya bavuga ngo bajya bashyingira abantu kandi batakundanye ubwo yaragukunze byuzuye mbere ntago yankundaga ehe yansengera nyirukana ngo akabona ndi kumwambika urumva rero nabwiye Imana nuko njyewe nkiva mu buraya Imana arambwiye ngo ugiye kunkorera ubukwe umaye urugo n'abana batatu babiri nkabwira Imana mana rero ndabizi yuko hari abantu mama dada mberaga urugero yego naravugaga se ko mama dada yabonye wamwubakiye urugo afite abana bangahe rero bigatuma mvuga ni buriya nibyo uriya muhanuzi buriya byavuze yego none wambwira Imana ari mana rero nimba ugiye kumpa umugabo uzampa umugabo nashaka adafite amaboko cyangwa amaguru akubaha none Imana irangije mpereza umugabo ubyujuje byose Imana ishimwe ufite umwuka wera n'ibindi bikomeye nakubwira inyuma ya kamera yego hanyuma rero gutegura ubukwe nyine Imana yaratubwiye ngo dutegure ubukwe ariko urumva nzagaruka kumubereka kwanjye rwose nta kibazo hanyuma narengiye kukubwira nti ubu uyu munsi wa none n'icyo wabwira abantu banduje sita ko ni benshi ni benshi ubwo harimo abo banyamahanga bo mu Buhinde harimo abo mu Rwanda banduje abo muri Uganda nicyo wababwira ubu ngubu abantu nanduje sida nta muntu wari wanyandikira mbwira ko namwanduje kandi mwararyamanye ntago bibaho sida yawe se ntiyanduzaga ubanza ntaranduzaga Imana yaragiye ibarinda ariko rero niba hari uwa cyari ubwo mwongeraga guhura hari iyo ushobora umugabo wanjyanaga rimwe Iyo yanguraga nk'uyu munsi akongera kumbona ariko nitwata twanzura yuko utigeze ubanduza kuko sidiranduranye wenda niba bahari ni wenda kuko ntago bari babizi ko ndwaye rero nk'ubu ngubu nimero zanjye ziri kuri YouTube ahantu hose nagiye nkora ibiganiro sibwa narabuze umbwira ati waranyanduje kavuno ariko niba bahari ndababwira yuko ibyo nabikoze kubera ko nari umukozi wa Satani yego kandi Imana ikiza indwara zose rero basenge Imana izabagirira neza izabakiza nicyo ngicyo navuga yego bizera Imana nayo izabakiza uyu munsi wa none uri muzima uri mutaragano hose nta kibazo n'icyo mufite muzima ndi gukorera Imana nta kanseri yarashize uri muzima rwose kanseri yarashize nta kibazo mfite mu nda matrice yanjye yasubiyemo Imana ishimwe uburyo Imana yabikoze ifite ukuntu bigenze Imana iri kunsezeranya ubu ngubu ngiyewe nimara no gukora ubukwe nimara gushaka ubu n'abana bo nzabyara ndabazi niba nzabanza umukobwa cyangwa umuntu ubu byose amakuru afite Imana ishimwe urumva ko Imana ahantu itakura umuntu yewe twakavuze byinshi ariko kubera amasaha n'iki kirere kandi ugomba gutaha nateguye no kuvuga ku ijambo ry'Imana ariko ndabona ari ubutaha bwije reka tuzabikora ubutaha kugira ngo uze kubona uko utaha kugira ngo bitaza kukugora hanyuma reka ndongera kuvuga ku bakobwa twakoze uburaya twabanye mu Buhinde abo twabanye Uganda abo twabanye muri Kenya muri Congo nukuri ndabinginga ndabinginga kugira ngo bareke uburaya bave mu buraya bakire Yesu nk'umwami n'umukiza yego ubu ngubu harimo hariho abagiye kuza mu Rwanda bambwiye bati turabihaze rwose tugiye kuza dufatanye nshimira n'abantu hari ijambo nkunda kwigisha nkasangiza abantu mfite kuri WhatsApp abantu bari gukizwa nshimira n'abantu rwose bari gufata icyemezo cyo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza amen rero abagabo namwe mujya kugura abagore mujya mu ndaye mushaka mwihane kuko ihembo cy'ibyaha ni ikintu urupfu urupfu ni ukurwara izo sida umugore wawe araho aritonze urayumuzaniye iyo ndwara urumva rero ukuntu nari ndwaye sida ntago wandebaga ngo umenye ngo ndarwaye yego
rero bagabo mujya gusambana ndabinginze dora hano nicariye hano rwose kuri kamera muri kumbona abagabo musambana muca abagore inyuma mwihangane mubireke mugende Yesu abahagakiza kugira ngo mureke cyane gisa nacyo yego eh reka tugushimire cyane hanyuma ugiye kuduha contact kugira ngo umuntu zifuza kuvugisha cyane cyane abantu bakiri mu buraya kugira ngo bagire inama ubahe guhamya ubashe bazabashe kukuvugisha hanyuma turaza gusoza n'isengesho Yesu aguhe umugisha mwinshi nimero yange ni 0719176565 Amen. Mana turagushimiye wabanye natwe kuva dutangiye iki kiganiro. Uko twatangije isengesho rero n'ubu dusoje tugushima kubwa imirimo n'ibitangaza ugiye gukorera abantu bose bagiye kumva kino kiganiro. Reka imbaraga zawe zururuke kuri burumwe wese ugiye gukurikira iki kiganiro kandi buno buhamya bugira aho bukura abantu bugire n'ahandi bubashyira. Reka utanga agakiza ku bantu bakiri mu byaha ubabohore kandi Uwiteka Imana utanga imbaraga ku muntu wese urafata icyemezo cyo kugukurikira kandi Uwiteka Imana icyo nifuriza abantu bari bufata icyemezo nuko uzabaha iherezo ryiza. Urakoze rero ko wabanye nanjye kuva nyitangira ukabusozanye nanjye ni mu izina rya Yesu nsenze nizeye. Amen.